murakanguke yemwe abiwacu nimukanguke mwese harageze mu mahanga ho muri mukanguke nimukanguke mwese harageze abatunga na mwese mukanguke kirenge mashini ratumara Abatumirwa baragira abanyarwanda izihe nama muri ibi bihe nabo ubwabo bivugira ko bitoroshye. Hari Madame Chantal Mutega ni presidente wa CNRD FRN yemeza ko na bagenzi be bahagurutse kugeza bahamije intego. Inshingano zacu na CNRD FRN tuzirikane icyaduhagurukije buri wese yumve ko gakondo imutegereje. Twatangiye urugendo kandi tugomba kurusoza nta gucika intege. Tugomba kumenya ko mu rugendo hashobora kubonekamo inzitizi, ingorane, imisozi, imigezi, ariko ibyo byose ntibibuza umugenzi kugenda yishakira ibisubizo kuko abazi aho ajya n'icyo agamije kugeraho. Duhagurutse nta gucika intege cyangwa ngo duhuzwe n'ibyo twasize inyuma. Tugomba guhanga amaso ibyo twiyemeje. Madame Chantal Mutega turaganira ari mu Budage. Madame Pasteur Christine Coleman, presidente wa MRD, ati ibi biha abanyarwanda bagezemo birasaba ko hashyirwa imbere inyungu rusange, impinduka igakorwa mu bufatanye no kwizera kw'Imana izaha imbaraga bari mu nzira nziza. Nizana imbaraga ufite, nanjye nzane izo mfite. Twere gutinya ngo tuvuge ese ninde uyobora. No, aho twere kuhajya. Ninde urafata ubutegetsi? Ibyo reka tubishyire ku ruhande n'ibintu twaganira tugeze mu gihugu imbere. Ariko zana imbaraga zawe udashatse kunyonga abandi, udashatse kubakandagira ngo ubategeke. Gushyira imbaraga hamwe ntabwo bivuze yuko ari ugufata ibitekerezo by'abandi ukabije kunya ku ruhande, ahubwo buri wese nazana ibitekerezo bye. Ibyo rero nkabona ko ari ibintu bizadusaba amasengesho menshi cyane. Twebwe muri MRD ibyo ni ibintu twashyize imbere. Kandi ntabwo duhagaze twenyine, hari abantu benshi bari kugenda baza, nubwo ari bake, ariko abantu bazafata igihugu ni abantu bazaba bafite ubwo bumwe, badafite inyota y'ubutegetsi, ahubwo bafite ishyaka ryo gutabara abanyarwanda. Pasteur Christine Coleman turaganira ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Dr. Pierre Celestin Bakunda Icyicaro yasohoye inyandiko zikubiyemo ubushakashatsi ku biteza amakimbirane n'intambara mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika ndetse n'inzira yo kubikemura binyuze mu nzira y'amahoro. Yigisha ino mu Bufaransa, mu Cyongereza no mu Gifaransa Oration Internationale de l'Afrique Contemporaine. Mu bitabo yanditse hari icyo yahaye umutwe ugira uti Rwanda l'affaire des règles implicites édition l'Armata, yagisohoye mu 2006 gikubiyemo iby'ingenzi byabaye mu Rwanda kuva mu mwaka w'1896 kugeza mu mwaka w'1994. Ingoma ya cyami yagikolonize Repubulika ya mbere n'iya kabiri. Hari igitabo yise Afrique berceau de l'humanité de l'ombre à la lumière kuva mu gisekuru cya 15 kugeza ku cya 21 edition les trois colonnes yagisohoye umwaka ushize w'2023. Dr. Pierre Celestin Bakunda Icyicaro ni n'umwe mu bagize ishyirahamwe Cercle des Républicains. Gahunda y'uyu munsi gifatanyije na Emmanuel Sengu unayobora urubuga rwa Bake TV ari muri Carolina y'Amajyaruguru muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ngendi Jean Claude Mindabi ipari mu Bufaransa. Twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ba gahunda z'ibiganiro byacu. Turabasuhuza abari mu Rwanda, abari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, mu Burundi, i Bugande, muri Tanzania. Ibyo ni ibihugu birimo abatari bake bumva ururimi dukoresha. Abari hirya no hino ku isi, namwe twishimiye kongera guhurira muri iyi gahunda kugira ngo tuganire, kugira ngo twungurane, duhereye kubatumirwa mumaze kumva mugenzi wanjye Emmanuel Senga. Nongeye kugusuhuza, ni wowe ugiye kuba twakirira. Urakoze Rwanda Jean Claude Mulindahabi, ndagushimiye rwose kuba mpaye umwanya kugira ngo ndamutse abatumirwa bacu tunamenyeranye, mbere cyane cyane kuri Madame Christine Coleman, kubera ko we ari mu bo tutamenyeranye mu biganiro tugenda dukora, ariko nivuga ko tutamenyeranye kuri izi mbuga zacu turamenyeranye rwose bihagije, kandi tukaba dushimira ukuntu
yitanga nawe mu biganiro atanga hirya hino aho ageza ijambo rye hose kumvikanamo ko afite igihugu cy'u Rwanda ku mutima. Nagira ngo rero rwose mu cyubahiro cya Madame Piscine Koeman ngusabe usuhuze abadukurikiye iki kiganiro cyacu. Murakoze, murakoze, murinda habi, murakoze, muvandimwe Emmanuel Senga, kutwakira kuri uru rubuga rwanyu rwiza cyane. Ubwo rero maze kubashimira, ndagira ngo mfate umwanya wo gusuhuza Abanyarwanda, Abanyarwanda aho muri hose, cyane cyane abari mu gihugu mukandamijwe. Njyewe na muvoma yacu MLD tubafite ku mutima kandi turi gukora ibishoboka byose kugira ngo tubatabare. Mukomere cyane, nsuhuje Abanyarwanda b'impunzi hirya no hino, abari muri za diaspora aho ngaho i Burayi, muri Amerika, muri Australia, muri Canada no mu bindi bihugu, mbabwira ngo nimukomere cyane, ntimwisuzugure kandi ntimucike intege, kubera ko igihe ni iki, isaha ni iyi, ugutabarwa kw'Abanyarwanda kuri ku muryango. Hanyuma rero reka mfate n'akanya ko gusuhuza Mutega na dogiteri turi kumwe uyu munsi. Ni iby'agaciro kuba ndi hamwe namwe muri iki kiganiro. Murakoze. Murakoze cyane, turagushimiye kandi tugushezeranyije kugomba kwisanga wisanzura uri iwawe. Reka tuganirize na bagenzi bacu bandi. Ubu birumvikana ko dukurikizaho undi mutegarugori, kuko mu by'ukuri uyu ni umwihariko nanone ukomeye, ko muri iki gihe hagaragara abategarugori bafata iya mbere bagatabaraho rukomeye. Mugenzi wacu Mutega, Madame Chantal Mutega, ndabizi ufite akabazo ka gripe, ariko wihangane, wihangane usuhuze abakuri iki kiganiro. Ndabasuhuje mwese, ariko mbanze mbashimire wowe na Bwana Murindahabi mwadutumiye muri iki kiganiro. Abasuhuje Madamu Christine Koeman, Pastor Koeman, nibwo bwa mbere duhurira mu kiganiro, nubaye na bwa mbere tuvugana rwose, kumbona nkubona. Iby'agaciro rero ndabyishimiye ngo tubane, dukomeze tubane, dukomeze twungurane ibitekerezo. Nshimira nsuhuza Bwana Professor Bakunda Icyicaro, nawe dukunda guhura mu biganiro n'ibitekerezo bye byiza cyane. Yashyize no mu bitabo, ibitabo byo nkunda cyane, mfite na hano nsoma, akuramo n'inyigisho, akuramo n'amateka n'iby'agaciro ku kugira muri uru rubuga. Abasuhuje abadukurikiye bose muri aka kanya bari muri chati, inshuti zanyu, inshuti zacu, abasuhuza Abanyarwandakazi n'Abanyarwanda bose aho muherereye ku isi, abari mu kababaro, sinzi niba hari abari ibyishimo, kubera ko nta muntu wakwishima abizi ko umuvandimwe, inshuti iri mu kababaro. Nta munyarwanda rero mbona ufite ibyishimo azi uko u Rwanda muri iyi minsi ruhagaze. Tugire ikiganiro cyiza. Murakoze. Ya Madamu Mutega, turagushimiye cyane kandi ikaze urisanga muri iki kiganiro. Turazirikana ibyo tubwiye mu ntangiriro, uti mpuye bwa mbere na Madamu Christine Koeman. Ibyo ni ibintu byiza cyane kuko birerekana rwa ruhare nari maze kuvuga. Natize rero kangere kwa murumuna wanjye Professor Bakunda Icyicaro, hanyuma we hari ibintu byinshi abantu bahura nawe bazi, birimo n'ibi bitabo tumaze kwerekwa, birimo n'ibiganiro, birimo n'amasomo atanga, birimo cyane cyane ubusesenguzi akora kuri ibibazo by'ibihugu byacu by'ibiyaga bigari. Akaba rero ari umuntu w'inararibonye muri icyo gice tugomba gushimira no kwitabaza. Bwana Bakunda Icyicaro, ndagusaba kugira ngo usuhuze abagiye gukurikira iki kiganiro. Murakoze Bwana Senga, murakoze Bwana Jean Claude Burindahabi, ndabashimiye kubera ko mwadutumiye muri kino kiganiro kugira ngo twungurane ibitekerezo. Ndashimira kandi
abadamu babiri reverandisme Christine Coleman ngashimira na president wa CNRD washoboye kwigomwa n'uburyo yumva arwaye adahumeka neza ko akavuga ati ntahara ntabwo nahatangwa ndagiye ngiye gutanga umusanzu wanjye ndabashimira mwese kandi nkabashimira n'abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda baba abanyarwanda baba abarundi baba abo muri Est du Congo baba n'abandi mu bihugu duturanye aho baba twumvira hose bose bahaye ikaze kugira ngo ikiganiro kitubere umusemburo tugerageze kumva ibibazo duhangana nabyo turebe inkomoko yabyo twumve mbese icyishe inyuma y'ibi bintu biduhangayikishije kandi twagombye gushyira imbere le principe ya ntuza ya solidarite ya unite nk'uko le panafricanisme ibidutoza maze rero nkaba nibifurije kugira ekute kugira ntuza patience mbese kugira ngo ibiganiro byacu tubibyaze umusaruro kandi nyine tugerageze no gukangura en même temps duha abaturage icyizere ko nta mvura itagwa nta mvura igwa ngo ibure guhita nuko kandi ngo inkono ikaba ihira igihe murakoze urakoze Professeur Bakuli Cicaro ikaze kandi nawe wisange urakoze cyane kwibutsa ko hari abandi turi kumwe muri iki kiganiro batari bagera batugeraho ariko baza no kutugeraho uko tukigenda kijya imbere muri bo navuga mugenzi wacu nibishoboka uza kugira icyo atugezaho uhagaze muri kiriya gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo ubu ni Bwana Tujibwami igihe nikigera turaza kumwumva ku byo wareba abonesha amaso ye abyegereye Emmanuel wabumva nagira ngo nkubwire ko amaze guterefona ubu ngubu turi kumwe yego ndumva nawe waba umwanya wo gusuhuzanya noneho ariko kubera ko ibyo ari butubwireho biza mu ngingo ya kabiri nyuma yo gusuhuzanya tukamubwira yuko tuza kongera kuvugana nawe igihe kigeze ubu rero ateze amatwi rwose wamwakira tutamutindiye ahubwo bwatujirwamo ni utwumva ijambo ni ryo asuhuza abagiye gukurikira kino kiganiro Destin waba utwumva Emmanuel yari ariho yakira abatumirwa nawe urimo wowe rero uri muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo muri kiriya gice cy'iburasirazuba kiberamo intambara imaze imyaka ibiri n'igice irenga aho iyo ntambara yogoza ihitana baba basirikare abaturage uri mu bahunze Destin waba utwumva twongeye kugusuhuza emwe ndikumva kabisa gatanu kuri gatanu ndikumva mwese mu ijwi rya buri wese ndikubyumva rwose nta kibazo mwese ndikumva kabisa amakuru ki yanyu mwiriwe mute amakuru nkatwe twahunze tukaba twegereye ku mujyi wa Goma muri aka karere nta kibazo twari dufite gatoya kuko iyo bukeye bukira burya tuba tuvuga ati Imana ishimwe ariko ntabwo navuga ngo ni byiza kuko nzi neza ko abagenzi banjye nasize iriya yo natututse ibintu bameze nabi kugeza ubu ngubu igitondo n'ikigoroba babwira ntibuce bakavuga ko butaca abandi bukiba ngo ntibuce abandi bugaca ngo ntigurira nahani sake ndumva ejo bundi hari icyabonetse nk'ikibazo habonetse ikibazo cy'aba twegeranye na baba banyafurika baba basoda bo muri Afurika y'epfo icyo ni cyo cyari gisa nk'aho kitushitura imitima tena cyabaye ejo bundi ubwo nicyo kibazo twari dufite gusa ariko ubu ngubu kubona ndi guhumeka nakubwira ko Imana ikomeje gukora ibitangaza ya Destin uraza kugira icyo ubitubwiraho neza icyo ukomozaho n'icyuko iyo ntambara muri iyi minsi nyine yari muri icyo gice ku buryo
imirwano bivugwa ko yahitanye abateye batari bake, ariko hakaba hari n'abasirikare babiri ba SADC nabo bahasize ubuzima. Icyo gice nikigera uraza kongera ubitubwire neza, utubwire ni Masisi aho ukomoka, uko byifashe muri iyi minsi. Naho mu kanya rero karibu. Nta kibazo rwose, saa ku isamba ndi ku murongo, ndi ku murongo, ntabwo ndaba nanjye ndi kuba bategereza, ndaba mbateze amatwi iki kiganiro muri nanjye ngifitiye amatsiko. Ya, urakoze cyane. None rero batumirwa bacu turagira ngo twongere tubahe ikaze. Urakoze Emmanuel kuba twakirira bose. Turagira ngo tunashimire abo turi kumwe tutabona amafoto cyangwa se videwo zabo, ariko nabo turi kumwe nabo, kubera ko baza no kudusangiza ibitekerezo cyangwa n'ibibazo bashobora kugeza ku batumirwa bacu. Reka rero duhere kuri iyi nkuru yo muri iyi minsi irimo kwiyamamariza umwanya wa perezida wa Repubulika, ndetse n'imyanya y'abadepite ni mu gihugu cy'u Rwanda. Turahera kuri aba banyapolitike, sinzi mwatubwira, murabikurikira, mwumva hari ikintu bigiye guhindura ku buzima bw'abanyarwanda, kiriya gikorwa uko mukibona, mugitezeho iki mwebwe? Hari igihari cyangwa mufite iyindi mboni mubonesha kiriya gikorwa cyo muri iyi minsi cyo kwiyamamaza? Duhere rero n'ubundi aho twatangiriye, Reverend Pastor Christine Coleman, twibutsa abadukurikiye yuko uri presidente wa MRD, n'umutwe wa politike, ukaba ari Mouvement Républicain pour la démocratie. Ni muvoma rero iharanira repubulika na demokarasi. Ijambo ni ryawe, aya matora murayakurikirana hafi namwe yo mu Rwanda. Murakoze, murakoze. Nongeye gusuhuza no guha ikaze abaduteze amatwi. Aya matora se ko hari njyewe natakaye, cyangwa hari wenda waba uri kuvuga ingirwamatora? Njyewe rero uko mbibona, ndabona ko nta matora, amatora se akibere kutubeshya. Amatora barangije gutora n'umukino, ni ikinamico, bari kutuyobya, bari kujijisha uburari rwose. Biriya bintu ni urukozasoni ku gihugu cyo mu Rwanda. Abafite rwose umutima uri ku Rwanda, nimurire, nimusenge, kuko biriya ni ibintu tudashobora kumva ko abantu bakuru bashobora gukora. Nari ndi kuri Twitter muri iki gitondo, noneho nza gushyiraho ka Twitter mvuga nti, yemwe Banyarwanda, Banyarwandakazi, ibi ni ibiki? Ibyo tubona bita amatora ni nk'uko wafata ekipe ya NBA iriya basketball ikomeye, ukayifata iyo ekipe ukavuga uti rero tugiye gukora umukino, hazaba umukino, hazaba tuzajya gukina kuri stade, ariko tuzaba turi gukina n'abana b'imyaka 4, 5, 6. Nuko mbibona, kubera ko ari amatora, ni amatora aba ayobowe na FPR na Kagame ku rwego rw'igihugu cyose. Abakandida nyabo babashyira ku ruhande, noneho bagafata abo bumva nyine badashobora no kubona 5%, bakabazana bakavuga bati aba ngaba nibo bagiye guhangana na perezida chairman wa FPR Kagame. Buriya rero uko babigenza, babategeka ibyo bavuga, nibo babarihira. Iyo demokarasi ni ya hehe aho wowe uhangana n'umuntu ukajya kumurihira, ukajya kumugenera byose? Ibyo ngibyo ni ibintu bitagombye kubaho, ukamutegeka ibyo uvuga. Nuko rero nkaba navuga ngo amatora yo mu Rwanda arababaje, arerekana ko u Rwanda rugeze ahantu harindimuka, kandi aya matora nkaba navuga ngo nta kintu dutezemo. Hari ikiza na kimwe ubonamo njyewe ku ruhande rwanjye,
0%. Nta kintu na kimwe cyiza mbonamo, kuko ni ugukandamiza Abanyarwanda, ni ukongera kubatsikamira, ni ukongera kubaryamira, ni ukubarangaza, ni ukubasinziriza. Nkaba navuga ngo mu buryo bwose Abanyarwanda bashoboye ayo matora bayange, ayo matora bareke kuyajyamo, bere gushyiraho umukono wabo, bareke Kagame n'umugore wiwe n'abana be n'abarira ku meza yabo bagende bitore, ariko bo bere kwanduza izina ryabo, bere gushyira sinyatire ku bintu bizagirira nabi Abanyarwanda. Ni byinshi navuga, ariko reka mbe mpini aha ngaha, wenda ndaza kugira ikindi naza kubivugaho. Murakoze. Ni uko nguko ubibona, ni nako ubyemera, unabishishikariza abo ubumva wenda wifuza ko mwabibona kimwe muri Muvuma iharanira Repubulika na Demokarasi, MRD. None Madame Chantal Mutega, wowe uri president wa CNRD FRN, aya matora wumvise uko? Nanjye kuvuga mugenzi wa munyapolitike, abantu rero bahuriye mu biganiro hano twebwe ntabwo bivuga ko abantu banabyumva kimwe hano rwose. Abantu bajye bumva ko bashobora kwicarana batanabibona kimwe, buri wese akavuga uko abyumva. Ibyo ngibyo nta kibazo kirimo, ni nako Abanyarwanda nyine miliyoni 16 cyangwa 14 abantu bazabasha noneho kukibanamo neza. None wumvise mugenzi wawe uko abibona, mwebwe muri CNRD FRN, iyo mubona ari nka stade cyangwa ikibaya nka Paul Kagame yiyamamarizamo huzuye, huzuye hakubise abaturage bamuha amashyi bazamura amabendera ya FPR, nawe urabibona kimwe se na Pasteur Kuhnmann uvuga ati biriya ni ikinamico, ari amashyi ya rubanda itanga? Wumvise yuko Paul Kagame avuga ati ntibizanabatangaza, erega ni 100%, ni ibintu byumvikana, bavuga ko byumvikana. Mwebwe aya matora icyo muyanenga ni iki? Ni rwose nifatanije na Pasteur Kuhnmann, aho tutumvikane akantu kamwe gusa, aho yavuze ngo aya matora ni ayo gusinziriza abaturage. Oya, aho ntabwo tukumvikanaho, ariko ibindi byose turabyumvikanaho ko ni ikinamico koko, ariko nabo barabizi. Mwabonye na za robo zijya kumwamamaza, robo donc zamamaza indi robo, niba nitemeta kuvuga ibyo kuri sheni yanyu. Muvuga icyo mutekereza, ikibi ni ugutukana, muvuga icyo mutekereza cyose. Robo nyine zigiye mwazibonye zijya kwamamaza Kagame, sinzi niba mwabibonye. Komeza rwose, komeza. Donc nuko nabo bazi au fond de meme ko ari ikinamico, nawe rero akibura. Uravuga yuko hari abahari hari abatabyemera ibyo barimo, batanemera umukandida, ariko bakaba bahari kubera iki? Ndababwira ko n'abariya bazimbye mu masaha 9 z'ijoro ngo bagiye gutora, bagera imbere y'umunyamakuru bagaseka bati rwose turishimye, twazindutse kare ngo batadutwara umwanya tujye kumureba imbere, tujye kumureba neza. Ni ikinamico kuko hari na benshi baba batubwira bati twabigira dute, babanje kuza kutukamuramo udufaranga twacu ngo barakira umugeni ipariti yamamaza ari ubutegetsi, akaba ari gukamura abaturage mu mafaranga ngo sishyikire ayo matora yabo. Nyine ni uko nyine ndabona ikinamico, bahita nyine yo kwakira umugeni. Ibyo ntacyo ariya matora ntabwo ari amatora. None se Abanyarwanda wavuga ko habura nk'iki? Urabona nko muri Kenya ibyabaye muri iyi minsi, hari itegeko rijyanye n'iby'imisoro Perezida Ruto yashakaga gushyiraho, yewe n'abadepite bamaze kuritora, asigaye kurisinya, ariko byari byaturutse ku cyifuzo nyine cya Perezida Ruto. Abaturage bakora imyigaragambyo, burya ni itegeko nshinga ry'u Rwanda ryemera imyigaragambyo. Noneho Abanyakenya bajya mu muhanda bakora imyigaragambyo kugeza aho Perezida Ruto yavuye ku izima, iryo tegeko ntabwo rigisimwe, ntabwo rikigiyeho. Uravuga ko mu Rwanda urumva icyo kintu kidashoboka, niba batabyemera uravuga yuko bo bajya muri gahunda batemera, kuki bo batamera nk'Abanyakenya? Niba hari ibyo batemera, bajyanywe buhoro buhoro mu gikoreshwa cy'ubwoba, babagira ibikange ku buryo kugira ngo ariko aho babagejeje ubu ejo habuze umuntu ujya imbere akavuza ifirimbi. Bariya bose mubona ni intuza, ni ikirunga kiraho gitegereje ko kuruka gutya kigafunguka kigatwika kikagira, kandi biriho koko, biraza biri bugufi,
niyo twavuga ngo ni intambara nta gihugu kizajya gutera u Rwanda n'abanyarwanda ubwacu tuzagira iya ntambara twe tuzarwana donc ni ukwerekana ukuntu ab'imbere bari mu kirunga bari mu babuze akantu gatoya gusa bakemera bakajya muri iyo kinamico ariko ntibabyemera kandi bakeneye imbarutso ntoya kugira ngo baze bashyigikire abazaba bagiye kubakura muri kariya kaga kandi ntabwo biri kera none ko abanyapolitiki nkamwe turi kuvugana muri kure cyangwa uri kure gutya ariko ubundi usa nkaho uri hafi y'u Rwanda ndi hafi cyane cyane ariko cyane rwose ubu uri hafi hariya nigeze kuvuga nti hari intambara iri hafi itari kure cyane y'imbi z'u Rwanda numvise uvuga mu byo kurwana mwumva ari yo nzira cyangwa namwe mushobora no kuba mwakora ibikorwa nka birya bya Gandhi uzi ko Gandhi yatsinze urugamba rutarimo ibi bintu by'imbunda by'intambara ariko urwo rugamba urabizi yararurwanye lutte sans violence donc ni ukuvuga kurwana inkundura numvise uvuga kurwana ariko hari njye umuntu akore kurwana inkundura ariko atari intambara y'amasasu mwebwe urwo rugamba ni uruhe uvuga ko utari na kure y'imbibi z'u Rwanda njyewe nemera nshyigikira nezera urugamba rw'amasasu kuko ntaza kubwemera ntabwo mba niciye muri uyu mwanya ni ukubera ko aricyo gisigaye cyangwa ibindi wumva nta musaruro bishobora gutanga twakoze diploma twashatse kuvuga n'abariya bantu twarabandikiye twandikiye Kigali twarabandikiye ntibasubize kandi tuzi neza ko babibonye ko twabicishaga mu nzira zibageraho bibageraho tukabona na komenti nyine ko babitaye mu bipube nta kibuza kenshi twaragerageje baratwangiye n'ibihugu by'amahanga hari aho twaciye mbere rwose y'ibiko bishyuha cyane bakavuga ati ko hari hanze ari abantu kandi badusabye ko mwavugana nabo bakatera utwatsi donc ntabwo ari uko kugira ngo umuntu ajye kutudisa ngo intambara y'amasasu si uko batagerageje ibintu byose ntawe ushaka ko hari umunyarwanda wundi umunyarwanda w'umunyagupfame n'amaraso ariko bimaze kwanga abanyarwanda ntibaruke twemere tumere amaraso ariko tubohoze igihugu cyacu kariya agatsiko kaje ka Rwanda igihugu cyacu twagisohotsemo ku masasu tuzagisubiramo ku masasu turaza kubigarukaho kuko ibintu uvuga bifite uburemere bukomeye hari ibindi bibazo bishamikiyeho dushaka ko wadusubiza hari n'abandi nabo bashobora kugira icyo babibaza kuko intambara ntabwo ari ikintu kivugishwa amatama yombi ntabwo mvuga yuko utazi uburemere bwayo kuko muri mu mutwe wa politiki muzi ibyo muvuga ibyo ari byo ariko twe ibyo twifuza kubasobanuza twishimira yuko munaza kugira ngo tubiganireho turabigarukaho rero kuko ikintu cy'intambara ni ikintu gikomeye Professeur Bakunda Icyicaro Dr. Bakunda Icyicaro twabivuze ibiriya bintu by'amakimbirane mu karere ni ibintu wakozeho ubushakashatsi ni ibintu na n'uyu munsi bifite ubukana ariko mu bushakashatsi wakoze wagiye ugaruka no ku kintu cyerekana inzira y'amahoro inzira ko bishobora gukemuka mu nzira y'amahoro iyo witegereza ibi ngibi ubundi amatora yakabaye atuma abantu abenegihugu bakibanamo mu mahoro n'ibyo bintu by'intambara ntibibeho ni nayo mpamvu ngira ngo no mu bihugu birimo igitugu ayo matora araba kugira ngo berekane yuko hari inzira yo kugera ku butegetsi ariko ibi byo mu Rwanda ngira ngo wumvise naho Perezida Paul Kagame yabikomojeho iyo umwumvise avuga ko gutorwa 100% bidakwiye kugira uwo bitangaza ubyakira ute mu gihe tubona yego hari n'abandi babiri bamuherekeje hari n'ababujijwe cyangwa bataremerewe kwiyamamaza ariko iyo umwumvise agira ati kugira amajwi 100% ko ntawe bikwiye gutangaza ubyakira ute mu gihugu cyakabaye nyine kigaragaramo demokarasi ubyakira ute ibyo bintu murakoze Mwindahabi ndahuriza ijambo rimwe na bagenzi banjye bamaze kuvuga hariya harimo ikintu cy'ikinamico mbese no kugerageza
kwerekana ko igihugu kigendera kuri principe za demokarasi kandi mu by'ukuri demokarasi barayinize. Ubundi demokarasi ni ubutegetsi bw'abaturage bubabereye, bihitiyemo, biyumvamo, urumva, kandi akaba bikaba bivuga un homme une voix, umuntu n'ijwi rimwe. Bon, hariya rero iyo principe mu gihe idakurikizwa ahubwo umuntu yabakora agahomamunwa ntabwo ari demokarasi. Iyo tuvugisha ukuri ni dictature, urumva. Donc badushubije inyumaho imyaka myinshi cyane, ari nako bakoresha ibyo nyine nise les règles implicites, ni ukuvuga ko bari mu mukino bafitemo intérêt. Iyo intérêt rero ntibashaka yuko abaturage bayibonamo akanyungu, nabo ako kanyungu kabageraho, kugira ngo umuturage avuge ati nishimiye gutora umuntu, none bamaze ku wa muntu nahisemo n'abandi bamuhisemo. Icyo gihe ni uvuga yuko demokarasi yacengeye. Naho ubundi biriya rero ni ugusa nk'aho batwereka ko mu by'ukuri turi nk'ibikoresho abanyarwanda tumeze nka tugomba kumva ibyo batubwiye. Nawe uriya mugabo yaravuze ngo ngewe ngo urambona ngo niyamamaza ngo nshaka kuba perezida, ngo ndafite ibindi ngomba gukora ngo bitari kuba perezida. Kuba perezida ngo ntabwo ari byo kambara, ngo imirimo yindi irahari kandi nzayikora ku buryo bushimishije. None kuva icyo gihe yikubise manda, yikubise nanone iyi manda, ubu se nkubwira iki? Ntabwo ari demokarasi nk'iyo abantu bagombye kuba barimo baviva kuva muri 1961 aribwo habaye referendum. Iyo referendum ikerekana ko hagati y'icyami na demokarasi bagisemo demokarasi muri repubulika. Voilà, ubu rero ni ukuvuga ko badushubije inyuma cyane, harimo agasuzuguro, harimo ubwibone, harimo no kwisekera rubanda bakabafata nk'aho ari injiji. Demokarasi nya demokarasi hagomba kuba harimo ubwisanzure, hagomba kuba harimo abaturage b'abakandida kandi bari convaincu, bakagenda bakazerera mu gihugu cyose, bakagenda bavuga ibibari ku mutima bashobora kuzakora kugira ngo igihugu cyabo gihinduke. Ibyo rero ntabyo bashaka. Hari abakandida de poids bemerejaga barababujije, niyo bavuga amazina barazwi. Kubera iki bababujije? Kubera iki aribo bagomba guhitamo abakandida bagomba kuba muri opposition kugira ngo bahangane n'uriya uvuga ngo gutora 100% ngo nabyo ngo nta gitangaza kirimo? None uvuga ko mu by'ukuri demokarasi barayinyonze, bafashe umugozi bawushyira hariya ku gisenge bawuzirika ku gikanu cya demokarasi, barekura agatambure yari ihagarayeho iba itrangle irapfa. Bara yewe nuko mbibona. Niba hagomba kuba rero resurrection ya demokarasi, tugomba kubinyuza mu bundi buryo. Ni ubuhe? Ni uko mu Rwanda haba amatora asesuye kandi ahagarikiwe na Nations Unies. Niba Nations Unies igifite valeur nk'izo yari ifite hambere, noneho umuntu akajya hariya mu bwiherero agatora umuntu agasohoka yishimiye kuko yatowe mu indani. Uratekereza ko abanyarwanda ubwabo badashobora kubyikorera, badashobora kugera kuri ya matora anyuze mu mucyo no mu bwisanzure? Kuri wowe muri ibi bihe ntibizigera bishoboka keretse umuryango w'abibumbye usesekaye mu Rwanda nko muri ya myaka ya za 50 na kangahe na za 60 na kangahe? Exacto, ntibishoboka kugira ngo demokarasi amatora abe nta buraje. Hagombye kuba za forces zo hanze
nubwo yaba atari Nations Unies ariko nibura hakaba intervention ya Union Africaine bakaza bagahagararira amatora wenda biturutse kuri Nations Unies bakavuga bati mugende mudukorere aka kazi turabibasabye mushyireyo abasirikare mu bihugu 54 ukuyemo icyo kimwe nyine mufate abasirikare X Grec mubajyane noneho tube siri yuko izo za yurine ari ibintu mbese byabaye okay nta burashi Ikitekerezo cyawe rwose urumva ko unatanga wowe inzira y'umuti yageza ku banyarwanda ku matora nyamatora Emmanuel uremeranya na Dr. Bakunda Icyicaro uvuga ko abanyarwanda uyu munsi batifitemo imbaraga n'ubushobozi bwo kuba bavuga bati ibitagendaga neza turabyanze dore turashaka ibigenda neza ibiri mu nyungu rusange ibituma amatora aba mu mucyo no mu bwisanzure ni ibi tubifashe mu maboko yacu nk'abanyarwanda waravuga yuko ubwo bushobozi ari ntabwo nawe nukubyemera ya muri ibihe turimo muri uku kwezi kwa gatandatu kugiye kujya mu kwa karindwi w'amatora ni ibintu bidashoboka ni ibintu bidashoboka ko ibintu bya abaturage b'u Rwanda babyifatira mu ntoki kubera ko nta muntu utabizi bacunzwe mu gitugu gikomeye baricwa bararaswa babyutswa saa saba kugira ngo bajye gutegereza umuntu uzaza saa kumi z'amanywa ibyo bintu byose iyo ubirebye rero usanga nta matora wavuga ngo arimo kuba barimo gukora ibintu by'ikinamico kugira ngo bereke amahanga ko ngo Perezida Kagame yongeye gutangira indi manda ngo noneho ngo atowe n'abaturage bo biyemeza ko azaba n'ijana ku ijana ibyo n'ubundi sinzi igituma agomba no kuvuna abaturage yatubwiye ko amatora yarangiye abaririmbyi kuri stade bamwogeza avuga ko amatora yarangiye mu by'ukuri yararangiye ikibazo ni ukugira ngo bereke amahanga bikaba rero bigaragara ko aho tugeze ubu ngubu ni bya bindi bakubwira ko umusirikare agira intambara atsinda noneho ikamuzamura ku igaraje cyangwa se itsindwa akazimira niho bisha bishyira aricyo bitegura ni ukuvuga ko aya matora dufite nubwo abaturage bakangutse bariya baturage ubona ndemeza ko ibyo babakoresha byose bikora batabyishimiye ntabwo babyemera reba rero twebwe turi hanze dufite aho tuvugira nibyo dufite urwiyagamburiro tukabivuga ibi byose tubiteranyije birerekana ko abanyarwanda badashoboye gukomeza kuyoborwa muri ubu buryo bwa dikitatire dufitiye Kagame ni ukuvuga ko icyo kivuyeho bamaze kubyumva bose kimwe hatangiye uburyo gushaka imbaraga zo kubihindura ahangaha niho tugeze abanyarwanda barimo gushaka imbaraga zo kubihindura kandi Kagame nawe arabizi niyo mpamvu adatuma nta muntu bavuga ngo nibamufungure umuryango yiyamamaze azi neza ko buri muntu wese wafungura umuryango mu bantu bashoboye yakurikirwa n'imyigaragambyo y'abaturage aho batamutoye abaturage bakaba bati ntabwo dushaka amajwi yacu apfa ubusa aba bamutoye bakaba bati turamwishimiye ibyo bintu ntashobora kubyemera cyita umubona bashyiraho amategeko azitira gusa ariko aho tugana abanyarwanda barabizi baba bari imbere baba bari inyuma ni ukuvuga ko iyi niyo manda ya nyuma y'umugabo sinzi niba azanayikora simbizi ko hagati ahangaha kujya ku itariki ya 15 z'ukwa karindwi harimo igihe ibintu byose birashoboka ibintu byose birashoboka ikibitwemeza dufite ibintu byinshi bituruka hirya urebye ibintu birimo kugenda bisohoka kugira noneho n'ukuntu berekana ukuntu arimo gucomeka ibintu bya robo mu nyandiko kugira ngo bimwogagize urumva ko ayo mahanga bitwereka si ukuvuga ko dukunda kurusha abandi ni ukuvuga ko nayo yarambiwe aho rero bikaba biduha icyizere ko ibintu mu minsi izaza bizahinduka urakoze cyane Emmanuel Pasteur Christian ni perezidante wa MRD mwebwe musanga za nzira zisanzwe abantu banyuramo kugira ngo bagere ku burenganzira bwabo namwe musanga zitagishobotse nari natanze urugero rw'uko muri Kenya bavuga bati iryo tegeko rizamura imisoro ntabwo turishyiraho uwo musoro cyangwa riwongera ntabwo tubyemeye bakajya mu myigaragambyo nubwo habamo nyine nuko hari n'abahasize ubuzima nabyo ni ibintu bibabaje ariko byatumye Perezida Ruto ahindura avuga ko iryo tegeko ritakigiyeho izo nzira zo guharanira uburenganzira mwe ku banyarwanda murabona ntibigishobotse namwe mwumva ari aho intambara namwe mwumva ari ibintu mushobora kuvugira kuri mikoro izo nzira
z'umurya z'intambara ni ibintu byageze aho mwumva mugomba kubivugira kuri mikoro, niyo nzira mwahisemo cyangwa kuko twumvise Madamu Mutega we niko yabivuze rwose, nta nubwo twari tubyiteze ariko yabivuze gutyo. Mwebwe ni uko nguko rero, namwe mubibona cyangwa mubibona ukundi? Nanjye ni uko nguko mbibona, kubera ko inzira zisanzwe Kagame yarazifunze, akora ibishoboka byose arazifunga, aho abantu bashatse gutoborera arahafunga. Muri rusange nta yindi shwaya ari guha Abanyarwanda uretse intambara, niyo ashaka niyo ari kurota. Mufitiye inkuru nziza cyangwa se inkuru mbi, iyo ntambara rwose iraje, iri ku marembo y'u Rwanda, ariko si ubushake bw'Abanyarwanda, ni ubushake bwawe Kagame n'abayobozi babi u Rwanda rufite. Igituma mvuga ibi ngibi, urebye urabona ko Kagame yarenze ku mategeko, na FPR barenze ku mategeko yose, kuko ubundi itegeko nshinga ry'u Rwanda ryari ryarageneye perezida manda. Izo manda Kagame yamaze kuzirenga zose, ariyongeza arongera ariyongeza. Ikindi, imishyikirano yarayanze, imishyikirano ntayemere. Noneho bakongeraho no kwica Abanyarwanda, kubakorera bya mfura mbi, kubakorera ibikorwa navuga ko ari iby'abateroriste, bagenda bica, bagenda babashimuta, bagenda babatorotira. Iyo rero bimeze gutyo, nta yindi shwa abaturage rubanda dufite duhawe uretse guhaguruka uwo muntu wicaye ku ntebe, tukagenda tukamukuraho, tukamukura rwose, kuko kuyikuraho ntabishaka. None ikindi kintu ndabona guca mu ijambo, kuko nigeze kuvuga ko ibintu by'intambara ari ibintu biremereye, mwe niba mubivugisha amatama yombi, nuko mufite impamvu ariyo ari nacyo gituma twumva hari ibyo tugomba kubabaza. Hari abagira bati abantu bari ku butegetsi ku isonga Paul Kagame, General Paul Kagame, ni abantu iby'intambara ni nawe ubwo rwose ajya abivuga yuko nta wayimusobanurira. Higeze gusa n'ubivuga muri ayo magambo abwira bariya batewe bakongore ibintu by'intambara kuva muri za 90 hagana mu Rwanda, ariko na mbere yaho hari intambara zindi barwanye. Hari abagira bati kumubwira iby'intambara, kumubwira yuko ariyo nzira, ni ukumushyira igorora. Musanga mubyumva? None murabisobanura gute Abanyarwanda? Nari nashatse no kongeraho ngo pasiteri abihaye Imana nabo bari kuvuga ngo intambara niyo nzira nta yindi. Yego. None se farawo ntiyashatse intambara? Farawo yanangiye umutima. Iyo wanangiye umutima, Imana nayo nta yindi shwa ifite. Hari ikibazo wigeze kubaza tugitangira, ati intambara iraje, iyi ntambara izahagarikwa nande? Ntawe ushobora kuyihagarika, kuko intambara izanywe n'Imana, kubera yuko Kagame farawo wa none yanangiye umutima agakorera izanywe n'Imana, cyangwa ahubwo izanywe n'abadashaka amahoro, n'abadashaka ibintu bikemuka mu mahoro. Icyo ngicyo nje nicyo nibaza. Imana niyo igiye kuyikora, kubera yuko dufite abategetsi abami banangiye umutima, bakanga kumvira abaturage bakabapyinagaza. Imana rero ntabwo yabirebera abantu bapfa, bakizito bicwa, bantwari bagirirwa bicwa, Abanyarwanda bakomeza kwicwa buri munsi, kuko Abanyarwanda ni ikiremwa cy'Imana. Imana rero ntiyabirebera, intambara yari iraje, nubwo wenda Kongo izabigiramo uruhare. Kongo izabigiramo uruhare mu ntambara igiye kuza. Abanyarwanda bari imbere mu gihugu bazabigiramo uruhare. Muri Kenya hari sloga bafite ngo when we lose our fear they lose their power. Ni ukuvuga ngo iyo dutangiye tukareka ubwoba bukatuvamo, na ba bandi badukandamije batangira gutakaza imbaraga. Abanyarwanda rero nk'uko Mutega yabivuze, bategereje ifirimbi, kandi mu Banyarwanda harimo intarumikwa imbere,
harimo abantu biteguye kugenda bagakura FPR ku butegetsi sabo gusa hari n'abandi mwarabumvise FRD mwarabumvise peut-être ko naba FDRL nabo bajya bavuga nabo bashaka kuba bahari hari abanyarwanda bari hanze hari abarimo imbere hari abantu benshi ndetse no mu ngabo zabo biteguye gushyirika Kagame ikintu bategereje ni imbarutso ni filimbi intambara rero mu cyongereza navuga ngo it's unavoidable intambara iraje kuko amazi yarenze inkombe kuri wowe nta kabuza hari n'abandi nabo tujya tuganira bakavuga ko nta guheba ko hari ubundi buryo bwakoreshwa ko muzi ko ugeze gukomoza kuri farawo ko farawo nawe yahawe uburyo bwinshi byagiye bijya mu nzego nyinshi bakarinda bageza kuyigerageza rya kangahe namwe madame Mutega ugeze gukomoza ku bintu by'uko mwavuze muti nyamuneka ko mwanditse musaba yuko ibintu abantu bakwicarana bakagira icyo bumvikanaho byageze kuri bya bintu byo buheriheri naho ngaho uhagaze nk'uko twumvise madame Coleman abivuga niho mpagaze rwose usibye kujyayo nabazaga nti aho si ugushyira igorora abakunda intambara kubera ko hari abavuze ko bazi kuyirwana ari ubuzima bwabo ari uko nguko ko nta wayibakangisha si ukubashyira igorora ntabwo ari ukubashyira igorora kuko bazi neza ubu ngubu ibyo bari bitwazaga cya gihe baza gutera u Rwanda ntabwo bikiri ubu ngubu abari babashyigikiye ntibakibashyigikiwe ntabwo batsinze u Rwanda ngiye mbisubira ntabwo ba FPR yaje ngo itsinde FAR yacu batsinishwe n'amayeri n'ubutinganyi kandi bafashwamo n'ibihugu byakwatse igihugu niho batumye batsindwa ubu rero ibyo bihugu ntabwo kibari inyuma ntibishoboka ntibikibari inyuma abantu bose babashyize ku urashaka kuvuga ko ibyo bihugu urashaka kuvuga ko ari mwe bishyigikiye ari abo ngabo iby'iyo ntambara uvuga bazaba bashyigikiye abahanganye n'ubutegetsi buriho mu Rwanda ibyo bihugu mvuga ndavuga ko babonye ko kari agatsiko nabwo kakora amarorerwa ku buryo nta batazongera kubashyigikira ese iyo abantu bavuze ngo iyo umuntu agiye nko kuri mikoro gutya akavuga yuko nta yindi nzira abona uretse y'imirwano y'intambara n'urwo rugamba abantu batararubona ko mu by'ukuri abahaye kado abahaye impano abahaye uburyo aba yorohereje n'uwo ashaka gutera mbese ko aba yiteze n'umutego wasubiza iki ku kibazo nk'icyo u Rwanda abanyarwanda bamushyigikiye aho haba ari ikibazo ubona abanyarwanda benshi ntabwo bamushyigikiye bategereje imbarutso bagirira akantu gato bakerekana icyo uko baha bahagaze rero yakwizera ko bazatsinda iyo ntambara adafite abaturage burya abaturage bafite power nk'uko abacu batari babyumva bategereje nyine uwo muntu uza ku kuba batarabyumva aho si uko mutarabona uko mubasobanurira ko mutabasha kuvugana nabo si cyangwa ntabwo ari ibintu byoroshye barabizi ahubwo ni bwa bwoba batari batinyuka kurenga none se bashira ubwoba bate batabona navuga ubashyize muri uwo mutekano ko hariya nyine bari mu menyo y'ubundi ari nayo mpamvu mwavuze muti ariya amashyi bakoma biriya byishimo ntabwo biri kuva ku mutima niko mubivuga mu gihe batabona undi ubari hafi wabarinda kugirirwa nabi bamweretse ko batamushyigikiye ubwo nyine wa mugani ibintu biragiraho bika uyu mugani bavuga byegeraho bikaba bigeze umugabo arakwirukana akageza ku rukuta urwo rukuta ari rumaze kurugeraho kandi mbona ariho abanyarwanda bageze akantu gatoya karaje kandi kari mu nzira babandi bose bacecetse batobore bavuge bashyigikire abaje babasanga baje kubakura muri kariya kantu ni nayo force abantu bafite ni uko abaturage bo bashyigikiye izi mpinduka bashyigikiye abantu bazaza kubakura muri amenyo yabo bamwe nshuti mudukurikire yego Emmanuel mukaguhitini wenge guhita rwose mpijambo we na porofeseri Bakunda kuko ndagira ngo
dufite abategarugori niba presidente b'imitwe ya politiki murumva aho bahagaze ku bijyanye no gukemura ibibazo u Rwanda rurimo aho bahagaze harumvikana ni ya nzira bo bumva ariyo isigaye ariko icyo nagira ngo noneho mbaze basaza abanyabagabo dufite muri iki kiganiro ni ukugira ngo twumve icyo batekereza ku nzira nk'iyo ngiyo mu rwego rwo gushaka icyakemura ibibazo ibyihitana n'abihitana uko bangana bagira icyo babivugaho twumve ikiguzi cy'ibyo bintu noneho n'abategarugori baze kugira icyo babivugaho kuko ntabwo ntekereza ko ari ijwi ryabo gusa ahubwo ni n'ijwi ry'abo bahagarariye bose ibyo bintu by'intambara uburemere bwabyo icyo bihitana kuko abanyarwanda bari mu ba mbere bazi ububi bw'intambara ntabwo nshaka kuvuga ko ndi gukritika cyangwa ndi kunenga abumva ariyo nzira basigaranye ariko noneho tugomba kubabaza ibibazo bya danje cyangwa icyago kiva mu nzira zimwe na zimwe zikemura ibibazo ni mwebwe rero mufite akazi ko kugira ngo mubisobanure tubyumve neza tubanze twumve yego Emmanuel ntegeye gukugezaho profesa ariko wabanza wenda niba kugira ngo hatagira icyo wibagirwa wari ugiye kuvuga nagira ngo mbanze njye ku bitekerezo bashiki bacu batanze byerekeye ko ibyo byose ikishobora kuzatsinsura uriya mugabo ari intambara nkahita uwo mwanya njya kureba iyo ujya mu ntambara usesengura uwo mugiye kurwana imbaraga afite ni izihe faiblesse afite ni izihe twabonye FPR n'umutwe w'ingabo wazo apeye bya bitera u Rwanda muri 90 ni ibintu byatunguranye mu gihugu cyari gifite abasirikare batarenze 500 ibikoresho biri bikeya abo bari bateye baraturutse mu gihugu cy'indwanyi cyari kivuye mu zindi ntambara aricyo Uganda bakikiwe inyuma noneho ubushobozi bagiyeho kwirukanka mu gihugu babutewe n'ubwo bufasha bwaturukaga muri Uganda ariko noneho na komite internationale ifata mbarwa ku ngabo z'u Rwanda z'icyo gihe ibyo bintu byaziritse amaboko inyuma ingabo z'u Rwanda ku buryo FPR itsinze hagati y'udukubo isinze urugamba yavuze ko ari indwanyi ni nabyo Kagame akirota ubu ngubu azi ko afite ngo indwanyi ntabwo ari byo kubera ko inyuma bashyizeho uruhare rwa Kongo Kongo naho tuzi ko ingabo za Mobutu zari zimeze batahembwa batagira gute kubirukankana byabaye nk'umukino barabagenda bageza kuri fleuve du Congo bafata igihugu bagitegeka iminsi mike nabyo bavuga ko batsinze urugamba aho haba guturuka muri Uganda ufata u Rwanda wambuka muri Congo yesimba ifata ko ari intambara APR yagizemo ubuhanga ni ibintu wabonaga ko byikora barasaga amasasu hejuru abaturage bakirukanka bo bakagenda bishima y'abaturage bakabugenda bafata ibice bice ibyo ntabwo ari intambara hari intambara zo koza ingabo ebyiri ubu ngubu turi muri teste yazo ejo bundi Kagame yakoze M23 avuga ko ngo ari umutwe muri Congo ariko biratangaza muri 2013-2013 utsindwa n'ibihugu byari biturutse muri SADC kubera amasezerano yo gufatanya igihugu cya Congo barambuka bajya kwihisha muri Uganda no mu Rwanda ejo bundi barongeye baravuga bamaze kuvuka Kagame ashyiramo akayabo kose ariko reba bimaze imyaka itatu bari bafatanye ntaho bafashe nicyo kikwereka ko izo ngabo bamuvuga Kagame yirata barabifite yajyaga avuga no mu magambo ngo bazabwe ngo nzahita ngo ugiye ngo njya kurwana hakurya ngo afite umwanya w'u Rwanda n'uriya uyoboye ingabo ze ko atari yahagera arimo kugenda yihisha inyuma yabo barwana ni ukuvuga ko ntatinye ko kwigaragaza ariko twe tuzi ko ari we kandi kugeza ubu ngubu ubushobozi yayerekanye ni ubushobozi bwamumaze nk'abana b'abanyarwanda ahubwo ababyeyi b'abanyarwanda bari kwitwa basakuza bateraniye bati turatwicira abana 300,000 ku munsi aba bana nibaramuka bageze urutonde rw'abana bapfuye Kagame yagombye gufungirwa hehe icyo ni ikibazo gikomeye izo ngabo ze ntazikiriho abari bazibuye barashaje ntibareba muri ruhande bakabarebe yikikije iruhande abagomba kuba ari abasore barimo bishe babamarisha udufuni abandi barokurise ni abana nyine batazi aho bajya ariko Emmanuel
ibyo uvuga ahubwo umuntu ahise yumva yuko bifite uburemere umuntu adashobora no kuba yahakana ni ukuba hari abayigwamo benshi harimo n'abanyarwanda n'abakongore impande zombi abasirikare abo bana b'u Rwanda bajya kugwa mu ntambara abantu bibaza ikimariye igihugu cy'u Rwanda n'abanyarwanda aho ngaho ni ikibazo gikomeye ariko hagati aho afite aho yafashe afite n'ibyo ari kuhavana nk'uko n'imiryango mpuzamahanga ibivuga ni we wafashe ahantu kugeza ubu Kongo niyo yatakaje igice cyayo nta icyo numvise uvuga nakubaza ukagira uko ugisobanura ni ukuvuga ngo abo basirikare ntabo afite arabafite hari abavuga yuko afite ingabo ibihumbi birenga ijana abandi bakaba ibihumbi ijana na 150 ibyo byose ni nyinshi arazifite ikibabaje mu byo uvuze umuntu wenda atashidikanyaho ni icyo ngicyo cy'abana b'u Rwanda bayigwamo ntabwo turi kwirengagiza abakongore bayigwamo b'inzirakarengane yewe n'abandi banyamahanga kuko mu kanya turaza no kongera tuvugane n'umukongore uri muri kiriya gice atubwire kuko n'izo ngabo zaje gutabara Kongo nazo ziri kuhagwa sinzi rero njyewe nagira ngo nshimangire ko ikibabaje n'abo banyarwanda bahagwa n'abakongore n'abandi bose ariko kugeza uyu munsi umuntu ufite aho yafashe ufite ibyo ahungukira ni buriya butegetsi cyangwa se ni Paul Kagame ariko ntabwo ibyo byo wabihakana kugeza ubu Kongo niyo yatakaje igice cyayo niyo idafite igice cyayo ndavuga ubutegetsi bwa Kinshasa hari igice budafite kirimo ubuyobozi bundi bw'abateye ndatekereza ko yenda abantu bose turakuze twabonye iby'intambara intambara ni byahangaha mpakuvane nanjye make nibyo bikunda kugeza ku munsi w'intsinzi ibyo turimo kubona muri iyi ntambara kuvuga ngo u Rwanda na M23 bafashe ibice muri Congo ibyo iyo urebye uko intambara noneho urimo gusubira inyuma bwa mbere tuzi neza ko Congo yatewe nayo idafite abasirikare yari ifite bari infiltre n'abanyarwanda aribo ba ofisi bayobora bajyaga batanga amakuru y'uko urugamba rurimo kwitwara aho hantu Kongo yarahasufuriye Tshisekedi byamufashe igihe kinini kugira ngo agende atunganya aho hantu ntabwo byoroshye ibintu byubatswe mu myaka ingahe mu gihe cyose cya Kabila amaze imyaka 18 ubutegetsi bwa Kongo ntabwo byari byoroshye kugira ngo bivanemo ibyo bihato byose yashyizemo ariko birimo kugenda bigaragara ko bigenda bivamo iyo tubibonera he tubonera ko noneho aho kugira ngo Kongo itegereze uko bayitera none irakora offensive za rwaya zirimo kugarurwa zakaba biriya bice byose barimo kwegera bunagana ibyo ni ibintu araza kubitubwira tuje ibwami ibyo ni ibice ni ibintu bikorwa bigaragaza ko abasirikare ba Kongo bafite ubushobozi tuzi intwaro Kongo yaguze ntabwo yaziguze ngo izanashyire mu magare izajya zihingisha ibishanga yaziguze kugira ngo zajye ku rugamba ibyo bintu byose biragaragara hagati aho umuntu wari wizewe n'amahanga wavuga ngo baramufasha batangiye kumurambirwa dufite iza raporo zirimo kumutangwaho za forbidden stories ibintu byose birimo kwandika ibintu byose byo gukoresha bya Pegasus n'ibindi byose ashyira mu bintu kugira ngo yirirwe bamurata cyangwa yataka perezida Tshisekedi ibyo ni ibintu byerekana ko amahanga yamuvanyeho amaboko ntukeke ko ikinyamakuru runaka kigiye gukora biriya kitabyumvikanye na leta yabo tuzi ko leta zunze ubumwe za Amerika zikora tuzi ko ibinyamakuru bikora nabyo ni ukuvuga ngo birigenga ariko bifite hari parite biri dufite hano demokrate na repubulika biba bifite ukuntu bikorana n'izo parite aho bigeze ku rwego mpuzamahanga rwa diporomasi bikaba rero bigaragaza ko uyu mugabo ubona ntabwo acura intwaro tubyumvikane arazigura iyo urebye amafaranga produit brut interieur ubu ngubu iragana hehe azazigura iki azazigurisha amafaranga arimo gushakamo impunzi ibyo niba bihagarika hazaba ari umuryango ufunze azazishaka amafaranga yifashanya ibihugu nibivuga nk'uko bifite uburenganzira bwo kuvuga bati twebwe abaturage ntitugomba gutanga imisanzu yacu cyangwa se taxes zacu kugira ngo mujye guha uriya muntu ajye kwica abantu bizahagarara
ibyo byose Ya. ni urugendo rw'ubuzima turabitegereje kandi birimo kuza. Ya, urakoze kuri iryo sesengura ryawe Emmanuel. Mbere yuko tuza kumva abategarugori bombi ba presidente b'imitwe ya politike batubwira niba uyu munsi ubwo bakomoje ku bintu by'intambara mwumvise twebwe dushaka kubabaza ibibazo byinshi n'impungenge bamwe muri twe dufite aho tuza kubabaza kugira ngo dusobanurire niba ari bo bifitemo icyizere nk'imitwe ya politike yabo mu ngufu no mu bushobozi bwabo cyangwa niba ari ugucungira kuri Kongo nk'uko numvise bikomozwaho ko gucungira ku munyamahanga cyangwa ku muturanyi utabanje kwiyumvamo wowe intege ibyo bintu baraza kubidusobanurira mu kanya tumaze kumva Professeur bakunda icyicaro njyewe navugaga nti wowe mu bushakashatsi wakoze ahanini waburangije werekana ko hari umuti wo gukemura ibibazo mu nzira y'amahoro ibi bintu by'intambara mu burasirazuba bwa Kongo ivugwamo n'abasirikare b'u Rwanda bitakiri ibanga kuko n'amahanga abibwira buri butegetsi bwa Kigali muzi ko n'iki gihugu cy'Ubufaransa Perezida Macron yavuze ko yamaze kubwira Paul Kagame kuvana ingabo muri Kongo ko agiye yongera no kuvuga ko agiye kubimusubiriramo ni ukuvuga ko ibyo bintu nta banga bikirimo ariko turagira ngo twumve niba nawe ukurikije uko ibintu bibona hejuru y'ikiguzi cy'intambara ibyihitana ari iby'isenya ari n'abantu ihitana nawe ubona mu bushakashatsi wakoze za nzira zose z'inzira y'amahoro ntabwo ukibibonamo uko byashoboka icyo kiguzi cy'abantu n'ibintu ubona ari by'abantu koko bakwiye kuvuga bati nta kundi twagira n'iyo nzira nta yindi cyangwa hari ikindi wa nk'umushakashatsi wababwira uti nyamara hari ikigishoboka kindi mbere yo kwinjira muri iyo nzira. Eh bien njye uko mbibona uyu muntu avuze ngo ndaribwaribwa urumva se aba arangije kuvuga ibi murimo ko nuvuga ko we ashaka intambara ashaka intambara yo kugira ngo amare abantu ibyo uvuga rero byo kuba haba umuti wanyura mu mahoro kugira ngo kariya karere kagire umutekano mbona ko amazi yarenze inkombe uti kubera iki biriya bintu by'amahoro nibyo Habyarimana yagerageje Habyarimana yarabigerageje abigeza ubu y'amahoro barayatopia urumva noneho bakomeza gahunda zabo zo kugira gute zo kumara abantu babamarira ku icumu babaziza ubusa noneho rero kugira ngo haboneke umuti durable nkuko mbibona njyewe hari ikintu bita strategie étude des stratégies des acteurs ni ukuvuga yuko niba uriya mugabo atera RDC hari ibintu yagombye kumenya ku RDC kandi byagaragaye neza yuko yabaye nk'umuntu ufatirwa mu mutego atarabyiteze donc hari les acteurs les acteurs umuntu yabavuga ko ari nk'abandi mbese ni bariya b'abanyapolitiki bakeneye ubukungu bwa karagahu bwa kiriya gihugu kinini cyo muri Congo ari nabo bateretse uriya mugabo n'ubutegetsi bwe hariya bo niba acteurs principaux no mbese mureba ko hari abanyapolitiki bakeneye bafite inyungu noneho iyo etude iraza ikagera ku bindi bikondi bita ngo ni ukiga za ressources zaro suruse no kuvuga iki ni ukuvuga icyo bahatse ikintu kibaha ingufu ni igiki barafite amafaranga birumvikana ashobora gutuma bakora ibyo bakora ariko attention bashobora no kugira echec ruba noneho hakaza ikindi bita ko ari bagomba no kumenya contrainte contrainte ni izihe ni ukuvuga ibintu bishobora kuba buroka kiriko para izo za contrainte aba banyarwanda bashaka intambara eske bakoze ako kantu k'akanalize hari n'ikindi bita ngo lesanje ni ukuvuga
ikintu bafite cyo batakaza cyangwa se bunguka muri iriya ntambara ni igiki. Ese ibyo ngibyo barota bashaka kugeraho bazabigeraho koko? Izo ni toujours analyse stratégique des acteurs. Noneho hakaza n'ikindi bita ko ari umuntu yabita ngo nibikira, umuntu yavuga yuko ari ukumenya les alliances. Ngiye gutera kiriya gihugu, ese kiramutse gifite alliance n'ibindi bihugu bakanyikaraza byagenda gute? Voilà. Donc mu by'ukuri bariya abantu bavuga ngo bararibwaribwa bagombye no kumenya ko hari no kumenya ko muri bo hashobora kuba hari na opposition muri bo itagaragara. Opposition hari abantu batishimiye ko iriya ntambara yambuka imipaka, hari abantu batari bishimiye yuko u Rwanda ryo gutera hari. Ibyo bita nyine kuba uzi opposition iri iwawe muri wowe, wenda no mu nzu ye no muri mu rugo irashobora kuba ari opposition ivuga iti turi mu biki. Bon, hanyuma hakaza n'ikindi kintu wavuga yuko nyine ari imigambi, ingamba ushaka kugera ku kimbizi mu by'ukuri ushaka kugera ku nigeze mvuge nti intambara ishingiye ku kinyoma cyambaye ubusa. Urashaka kubohoza igihugu kitari cyawe, agapande k'igihugu kitari cyawe kugira ngo ukexploite ngo ukuremo za migoye. Ibyo babyita ko ari n'urugomo kubona uvuga uti ngiye gufata kariya karere hagire akanjye. U Rwanda ni igihugu gito, u Rwanda ni igihugu cyanjye, ariko sinshaka yuko bagenda ngo bagiye kugifata ngo kugeza kuri Lake Albert bise ngo bwicanzige ari bibaza kuri carte erone d'ailleurs ya Musenyeri Kagame Alexis. Urumva ibyo rero barimo baharanira bicisha abantu, kandi abana babo batari muri ntambara ahubwo bariho baryoha. Nibyo bintu ushobora kuvuga uti ugarutse ku byo abadamu bashiki bacu bamaze kuvuga bati iriya ntambara igomba kuba isa nkaho iriho igana ku mwanzuro wayo, kandi ko bidashobora kuzahagarara. Donc baravuga ngo inkubisi ya cyane ya yayandi dramas ruba numva ko ntagariro bigifite, kuko uriya muntu uribwaribwa afite imyaka 18 14 kugera ku myaka 60 n'ingahe akiribwaribwa ashobora gukururira ishyano abanyarwanda b'inzirakarengane, kandi deja byarabaye. Abarimo gupfa hariya ntabwo bapfa ari ubushake bwabo. Ubundi umusirikare nyamusirikare agomba kuba ari angaje avuga ati njyewe nza defanda la cause nationale, ariko bariya baba barabiba babana bavuye ku ishuri bakabapakira amakamyo bakagenda bakabambika imyenda noneho bakajya kugwa mu masasu ya za sokoi na za ziriya ndege zindi. Ndavuga nti mu by'ukuri kugira ngo haboneke umuti urambye wa kiriya gihugu nuko haba harimo ubushake bwa guverinoma Rwanda yonyine. Nishobora kuvuga iki duhagaritse gutera Kongo, twemeye yuko imishyikirano badusaba abanyarwanda ngo tuyikore iba. Urumva niba rero binangira ukavuga bati ntabwo dushaka ibyo by'imishyikirano n'iki byose, tugiye gutera tugaruze n'ahantu hacu kandi nta naho bafite, ni ukuvuga ko solution nk'uko badawa bivuze la paix des fins nuko hagomba kuba contre offensive. Urakoze gato ntuza hari ahantu yagurishije uriya mucuti wacu Senga avuga ko ngo Kongo irimo gukora ntuza offensive ibohoza ibice bya Rubaya n'ahandi. Ntabwo byajya ba offensive, ni defensive kuko bizaba offensive yagiye aho ku isoko aho hantu abantu baturuka.
kwa kugira ngo ije kubacira urubanza rukwiye. Umva mu kanya turaza kubigarukaho ifata initiative yo gutera iyo niyo nyito offensive yaba ari imbere yaba ari ahigeze yifashe initiative yo gutera iyo ni offensive yuri mu gihugu cyawe mureke tuza kubigarukaho turaza kubigarukaho tugeze kuri iriya noneho twinjiye mu ntambara nyirizina hariya kuko tugiye guhamagara mu kanya umukongore uriyo uzi wumve nanjye kuvuga ngo wumve impumuro ahubwo ni umunuko w'intambara ntabwo ari impumuro ni ikintu gihumura ni ikintu cyiza naho ira intambara iragatsindwa n'Uwiteka uretse ko numvise muvuga ko ari wo mutahari simbizi biragoye nyine bamwe ni ukugerageza mukadusobanurira ndagira ngo mbere yuko tuza kuri cya kibazo aho dusaba ko abategarugori badufasha kumva kurushaho ndagira ngo mu nyemerere hari ababakurikiye babateze amatwi nabo babagezaho ibitekerezo mbanze mbinyuzemo amaso mbibagezeho noneho wenda n'igihe muri bufate ijambo hari igihe byatumamo ibisobanuro mutanga bitaba ibyo mbaza gusa ahubwo muhera no kubyo abandi bavuze hari nkuba na Patrick ugira ati Imana ibahe umugisha kugukurwa ubw'umwanya mufata mugatekerereza abanyarwanda hari Pokemon usuhuza cyane abatumirwa yishimiye cyane Pastor Coleman ndetse na ahubwo Madamu Mutega Pokemon akwita General ati General Chantal Mutega n'abandi batumirwa mwese ndabasuhuje hanyuma Jovenko aragira ati yakwifuza yuko ikiganiro nk'iki kibamo impaka abantu batabona ibintu ku buryo bumwe rwose icyo avuga kirumvikana turumva mu bihe biza tuzajya tuzana abantu kugira ngo wa mugani bajye impaka niho hava urumuri rushobora kumurikira abantu muri ibi bibazo by'inzitane ubona ko bimaze imyaka n'imyaka bidakemuka kuki atinjiramo kuki adasimbukiramo ibyo ni byo ntumva avuga ngo ha abo bana bavuga ngo batavuga rumwe natwe kuki badasimbukiramo ngo utazaza buriya aduhe wasanga ahubwo nyine ubwo ko ari bya bikoresho by'ibirobo barimo muzi ko byataka ibiganiro nk'ibyo bishyiramo bikagenda bidusubiza urakoze Manwe urakoze kubyibutsa ariko icyo avuga numva cyumvikana ikibazo nk'iki ngiki gikwiye kuzamo wa mugani abantu banyuranye ariko nanga ntabwo tubyumva kimwe twese ariko icyo avuga rwose nacyo ntabwo umuntu yagisubiza inyuma kirumvikana hakwiye kubaho impaka zubaka zungurana pokemo ati abaturage bari kubabyutsa ijoro ku ngufu kugeza naho bamwe bari gupfira mu muvundo n'impanuka ihuye ati birababaje pe Marie Jeanne Mukankuranga ati nta muntu n'umwe wishimye dore ko bababyutse ijoro ngo bagiye kwamamaza Kagame aha cyakora yahashyize onge simbisomye ati uzaza ku manywa ati bababyutsa mu gicuku kandi uwo uje kwiyamamaza aza ku manywa y'ihangu atasuretse ubwoba batinya ko ku manywa bahana gahunda yo kumwamagana dore ko kurambirwa ubugome bwe agakomeza agira ati abanyarwanda bafashwe nk'amatungo nta gaciro na mba kugeza naho badashobora no kuvuga ikibari ku mutima atese mwumvise ko ngo ntawemerewe kunenga tereri igeze ku rwego rwo hejuru ahangaha ndagira ngo mwongereho ko mwumva ko nk'umuntu yari nk'umuririmbyi cyangwa se yari umuntu w'icyamamare ntibamubone muri ibyo bintu byo kuza kwirukanka inyuma y'abiyamamaza bucya bamusaba kwisobanura da rwose ibyo ngibyo ibyo avuga Marie Jeanne Mukankuranga nibyo hanyuma kugira ngo umuntu aramuke nyine aba agomba kwisobanura cyangwa no kuvuga yuko rwose ashyigikiye nawe nubwo atarahara ariko ko abishyigikiye cyane Nsengiyumva Celestin ati ngo gutorwa ijana ku ijana ntibikagire uwo bitangaza arajijisha hari impamvu adakwiye no kubona 3% Celestin Nsengiyumva akagukomeza agira ati impamvu nta yindi yahekuye
yahekuye abanyarwanda bose, Hutu Tutsi twa yambuye abanyarwanda bose amasambu yabo. Hanyuma Gasore Leon ati Inkotanyi zishe Abahutu benshi cyane kuva muri mu Kwakira igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda. Ati FPR yishe Abahutu benshi cyane kuva muri igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda, uretse ko atari n'Abahutu gusa n'abo mu yandi moko nabo mu maraporo biragaragara ko nabo babishe. Nsengiyumva Celestin aragira ati yambuye Abanyarwanda amasambu yabo, anabahatira ibyo bagomba guhinga, ashonjesha abaturage ubushake, yishe uburezi, asumbanya abaturage, amaze imyaka 30 yica agakiza uko ashatse. Marie Jeanne Mukanguranga ati Kagame akomeje kwicukurira urwobo, biriya bintu barimo byo gukurura abaturage ku giti ni finali ari gukina. Mbese nta muntu muri FPR utekereza babacura bwenge babo, ubwoba bwabatobye ubwonko, hanyuma bica Hanga TV. Turamusuhuje nawe ntabwo twari tumuherutse, ati ndabamukije mwese Pasteur Coleman, Madame Chantal Mutega, bakunda icyicaro muzehe Emmanuel na Jean-Claude. Iby'amatora mu Rwanda ntibishoboka, birasaba revolution, nayo iragoye kuko twabuze abalideri. Niba byanze ni igisoda ya bica hagati rwose, komera komera cyane. Nsengiyumva Celestin ati yishyira hejuru y'amategeko, aravuga Perezida Kagame ati ni gashoza ntambara yaya imari y'igihugu kwaya, yanze kuna muri cumu, kandi ntiyumva akamaro ko gusimbuka kuburana ku butegetsi mu mahoro. Theogene Bazimaziki Haragirimana aragira ati ariko nkamwe ubundi muri bazimu, ubwo murarenzwe, mugiye kuba muvuga ubusa. Nuko nguko abyumva, kuko turavuga ibibazo bigaragarira buri munyarwanda, ahubwo yaba warutubwiye ukuntu byakemurwa bitari ibyo kubeshya beshya. Hasigaye ubutumwa nka bunereka busome rwose nabwo. Bicahaga TV ati Imana yaduhaye ubwigenge, iduha uburenganzira bwo kuburwanirira mu gihe tubuhugujwe. Pokemon Go aragira ati nta nzira ishoboka y'impinduka mu Rwanda atari intambara yonyine, nta bundi buryo bwakoreshwa, nta biganiro n'agatsiko k'amabanda. Ariko se Habyarimana Yuvenali yaganiriye nabo gake, ubu ni Pokemon Go. Reka hasigaye ubutumwa butatu. Hari kur non ego pourquoi pas moi, niko yitwa. Aragira ati sinkunda intambara, ariko mu Rwanda nta bundi buryo bushoboka bwahindura ubutegetsi usibye intambara. Abibeshya ngo rubanda bakwamagana ubutegetsi baribeshya. Hanyuma agakomeza agira ati abenshi dukunze kuvuga ko Kagame yatsikamiye Abanyarwanda, ariko se kuki tutabona ko ikibazo ari bamwe mu Banyarwanda ari bo bamugira uwo ashaka kuba we? Muzi ko muri biriya bintu byo kwiyamamaza nyine nawe yavuze ati nkunda kuba nyoboye Abanyarwanda, kandi yamaze kuvuga we uko ababona. Tonga ba abantu badashobora kuvuga ngo bamubwire bati ibyo uvuze nyakubahwa Perezida wa Repubulika uribeshya, ibyo uvuga ntaho byatugeza. Kuba badatinya ko bimubwira nyine yarabivuze, yafite uko yabatutse kicye gitutu mu gihe oya mbo nari nanze kukivuga kuko nta muntu ugifobagara ntagatuka abantu, ntago ari byo rwose, ntago gutukana ari byiza. Abantu ni abantu, naho bagira intege nke bakomeza kuba ari abantu, ntago ari ibintu. Abantu ni abantu, si ibintu. Ibyo ngibyo ntitubyumvikane ahubwo umuntu akomeza kuba ari umuntu, naho yagira intege nkeya. Ariko nyine yavuze mu kwiyamamaza akavuga yuko ngo ashimishwa no kuyobora Abanyarwanda.
nyamara yaravuze yuko igihe yabatukaga gutyo kuri ibyo madamu Mutegani ubyibukije ntabwo nabisubiramo nanjye nabantukanye icyo gihe yavuze yuko ababazwa no kuba ari umwe mu banyarwanda ni ukuvuga ko yivuguruza ni ukuvuga ko muri ibyo byose hari ikitari cyo rwose kuri none ego rero asoza ni naho nsoreje asoza agira ati ntitukabeshyane mu Rwanda ikibazo dufite gikomeye ni amoko kabone nubwo mu moko yose harimo abarengana ariko abagenderewe barazwi ahita avuga ngo ni abahutu muze kuvuga iki kintu uko mukibona kuko tubona nk'aho karidinali aherutse kuvuga ngo nta muntu wahunze muri iyi myaka 33 nta muntu wishwe nta muntu wasenyewe nta muntu ubundabunda ibyo bintu byose uko biri ari bine ari amoko yose y'abanyarwanda ubasangamo abishwe abahunze abasenyewe aba byose ubasangamo abahungetwa ni mu moko yose ariko yongeyeho ngo ubanza hari abibasiwe cyane muze kugira icyo mubivugaho simbizi gusa mu moko yose nta gushidikanya harimo abantu bahohoterwa b'inzirakarengane waduha Imana rwose ibyo bintu bikarangira reka nsoze rero Isata TV akagira ati mukomere aho bigeze ni ukuyoboka erega mukamanika amaboko niba nta mbunda interuro ya nyuma rero ni ya kuru nonego ugira ati abenshi mu banyapolitike opozisiyo basa n'abikinira bakwiye kureka gukina n'ubuzima bw'abanyarwanda kuko bababaye ikinyoma ubufana bwa ikinyoma ubufana bw'akana ka mama gakundira ubutegetsi turagira ngo dushimire abatugejeho ibi bitekerezo ndagira ngo muri make cyane ba perezidante yaba perezidante wa MRD Pasteur Reverente Christine Coleman nawe madame Chantal Mutega perezidante wa CNRD FLN mutubwire muri make cyane mbere y'uko noneho twumva muri Congo uko byifashe kuri iriya ntambara numvise muvuga iby'intambara muravuga ngo Congo ngo igiye noneho no kuba yarenga imbibi mubiganisha aho niyo mucungiraho kuko mwavuze yuko umuti ngo ari intambara nubwo bamwe dufite impungenge tubabaza ngo mudusobanurire icyo kiguzi cyayo cyabihitana n'iby'izasenya uko bingana niba koko ari wo muti nta wundi ariko nibo mucungiraho aba bakongore nabo bafatiwe igice kugezana n'ubu imyaka 2 n'igice ikaba ishize nibo mucungiraho cyangwa hari ukundi kuntu mwabisobanura buri wese iminota 2 noneho tunavuge duhereye ku byo turaba twumvise by'uko intambara yifashe hariya muri Congo duhamagara Destin Tujibwami Reverend Pastor Coleman Christine ijambo ni iryawe murakoze navuga ngo intambara ni niba abanyarwanda bashaka kubatuka bagomba kumenya ko intambara ari wo muti ntabwo ari ukuvuga ko ari ubushake bwacu ubushake bw'abanyarwanda ni uko Kagame yafunze inzira izo arizo zose nababwiye byaba amatora guhindura konstitisiyo kuniga umuntu wese ushatse kuvuga ubwo rero nta yindi shwa yahaye abantu baba abari mu gihugu cyangwa abari hanze intambara rero izaba njyewe ndemeza nta shiti kuko ndasenga ko iyo ntambara izaba authorized by heaven ni ukuvuga ngo ijuru ryayihaye umugisha imana ni umurwanyi ujye ugasoma muri bibiliya intambara iriho ku kibazo rero cyo kuvuga ngo ese muri gucungira muri Congo no niyo mpamvu ndi hano niyo mpamvu uri hano twebwe abanyarwanda gakondo yacu ituri mu maraso hari urukundo imana yadushyizemo kuba twaravukiye mu Rwanda ubwo rero ntabwo turi gucungira ku bindi bihugu uretse ko ibyo bihugu nabyo bizakoreshwa kuko Kagame yabyendereje
ntabwo navuga ko njyewe nteze amaso Kongo, ariko nzi neza yuko Tanzania, Burundi, South Africa, Kongo na biriya bihugu byose nyine byo muri SADC bizabigiramo uruhare, kuko Kagame ntabwo ari twebwe yiciye gusa, yiciye n'abanyamahanga. Ikibazo cyo muri Kongo gifitanye isano n'ikibazo cyo mu Rwanda, kuko turabizi yuko mapping report yatubwiye yuko abasaga miliyoni 12 byashoboka ko baba barishwe na buriya butegetsi bwa Kagame, kandi turabizi yuko muri Kongo hari impunzi nyinshi z'abanyarwanda. Ubwo rero kuvuga ko byanze bikunze Kongo izabigiramo uruhare, kuko igisubizo cyacu Kongo itajemo bisa n'ibitakunda kora ko ni turafatanye muri icyo kibazo, turi hamwe kuko impunzi zacu ziriyo, twariciwe twese twikirwa na Kagame. Ubwo rero abanyarwanda turiteguye, njyewe narahagurutse, hari n'ibihumbi hirya no hino twarahagurutse turarwana, amahanga turwanye ashyira Kagame, amushyira kuri pressure, Rusesabagina arafungurwa. Twarahagurutse turarwana turwanye hirya no hino, ibintu byinshi twagiye dukora bigatuma Kagame arekura gutya akagira gutya akarekura. Ni ukuvuga ko umuti uri muri twebwe, niyo mpamvu MLD yahagurutse. Turi gukangura imbaga ya rubanda, tubabwira tubibutsa revolution twagezeho, tubibutsa amatora kamarampaka yabaye, tubibutsa ubwigenge bwabaye, turi gukora education twigisha abantu. FRD yarahagurutse, abo ngabo nabo ni ingabo zikomeye, nubwo benshi wenda bashobora kuba batabazi, ariko ifirimbi nivuga muzabamenya. Hari abanyarwanda benshi bari muri biriya biterane bya Kagame muri ziriya nama ari kugenda akoresha ubwo yiyamamaza, bari guseka, ariko muri ndahawe ndakubwiye ngo uzamenya ikibari ku mutima umunsi isasu ryavuze, umunsi ifirindi yavuze. Ubu ngubu tuvugana sibanga, mu gihugu cya Kongo na SADC batanze iritimatumu ku Rwanda ko nibigera ku itariki ya 30 z'uku kwezi, uri kubona ni imbere y'amatora, badakuye ingabo zabo ku gihugu cya Kongo, ndetse na premier ministre wa Kongo yafashe ijambo avuga yuko intambara baze aho yaturutse bazajya kurwana aho yaturutse, nta kabuza intambara iraje, ariko abanyarwanda tuzayigiramo uruhare kuko bituri mu maraso, bituri mu mitsi. Abanyarwanda rero hirya no hino barahagurutse, njyewe ndababona, kandi ndababona ko aribo bazatsinda, abicanyi ntabwo aribo bazatsinda. Murakoze. Urakoze Pasteur Christine Coleman. Wumvise ko ikibazo nabashije cyarimo bibiri, Madame Chantal Mutega, ngira nti aho muri gusa n'abacungira kubakongore nabo ubwabo bafite abantu batakaje igice badafite nibo muri gucungiraho, ariko noneho ngira ngo numve n'icyo uvuga ku bafite impungenge z'ikiguzi cy'iyo nzira mwebwe mwumva ngo ariyo isigaye. Mikoro ugiye kuyifungura, ijambo ni ryawe. Ndagushimiye bwana Murindahabi. Bajya bavuga ngo mu Kinyarwanda ngo akimuhara akaza imbirisi. Ntabwo dushingiye kuri Kongo, iyi ntambara ni iy'Abanyarwanda, wo kuvuga ko ari iy'Abakongomani. Ntabwo dushingiye kuri Kongo rwose na gato, intambara ni iy'Abanyarwanda, izarwana n'Abanyarwanda, bazongera barwane bicane, ibyo byose bizajya ku mutwe wa Kagame kuko ari ubishaka. Kuko no kugeza kuri uyu munota niba ufite urufunguzo rw'amahoro wo guhagarika intambara, kuko n'ejo ashobora kuba ati yewe nimuze aba demokarasi irabaye, urubuga rwa politiki rurafunguwe, nimuze mwese mwiyamamaza, abashaka kwiyamamaza. Ni ukugeza ku munota wa nyuma aracyafite urwo rufunguzo. Murebe niba ufite rwa rufunguzo rwa bombe atomike bajya bavuga, rugirwa n'umuntu umwe
we rero afite urwo rufunguzo kujya guhagarika nyine gutanga amahoro mu Rwanda, ariko uko tumuzi nuko ameze n'agatsiko ke ntabwo bashaka amahoro, barashaka intambara niyo tugiye kubaha. Ariko ntabwo ducungira kuri Congo, tuzi ikiguzi neza cy'intambara ntawe utarapfushije, n'ubu turiho turapfusha muri hariya muri Congo, barohereza abana bacu abavarimwe turapfusha. Niba hari utari wagira experience nk'iyo ariko njyewe ndayifite, ariko ikitangaza ni uko ntarwo ari ukukitangaza, ni uko benshi bavuga bati iyo ntambara nize ariko ibi bishire nidushaka iduhitane. Mwabonye na wa musore Kofi nawe yavuga ati nawe ndifuza intambara, ati nubwo nayigenderamo. Nyamihirwe yaravuze bati muzarwane, murwanire amahoro, murwanire ubwigenge, murwanire kubaho neza, nubwo mwese mwashira abasikira babiri batatu ariko bakabaho neza bisanzuye. Umunyarwanda utari wumva icyo kintu uguma ngo sinapfa sinapfa sinajya gutanga sinajya mu ntambara, ni kandi arwanira igihugu cye kugira ngo abazarubamo bazabe mu mahoro bisanzuye, bumva ko bari mu gihugu bafitemo droit yo kuba yo kucyubaka, bagakira pariyo bakagira mbese ntahuru ntaho uhagaze, nta n'ubumuntu ntabwo uba uri umuntu. Ese ubundi nk'uwaba agukurikiye ari kubona ntabwo ari amagambo gusa yanditse aho ngaho ngo CNLD FLN, aranakubona nka perezidante wa CNLD FLN, ni ukuvuga ko hari uwakwifuje kukubaza ati ese ko dusanzwe twarabumvise mu myaka ishize na n'ubu tukibumva, mukomeye mwiteguye mufite ubushobozi kurusha ubwo mu mwaka umwe mu myaka ibiri mu myaka itatu ishize, usubiza iki? Ubushobozi burahari, twariyubatse, turi mu kazi kandi turyamiye n'amajanja. Urakoze, ndanakwihanganishije n'abandi mbonye banyereza ubutumwa nk'ubwo, kubera ko babonye hajemo n'ikintu kivuye ku mutima cy'uko abagwa muri Kongo, abagwa mu ntambara, abahohoterwa kuhagwamo iyo ari Abanyarwanda, erega naho baba n'abakongore buriya nabyo ubundi ku bantu nk'abo dogiteri bakunda icyicaro ugeze gukomozaho, ubundi abantu bumva bafite umutima wa panafurikanisme, ni uko igihe cyose umwana wa Afurika agwa muri biriya bintu abantu b'abaturanyi bagurwana bakabaye babana bahahirana babanye neza, nabyo ubwabyo ni akaga ntawe bitakagombye kubabaza. Niyo mpamvu nawe hejuru y'ibyo ngibyo noneho ushobora no kugeramo n'abakwegereye n'abuzi neza babagwa mu ntambara itakabaye iriho muri iki gihe. None rero ndagira ngo tunabaze ariko Emmanuel kereka nta kantu ushaka kubanza kuvuga mbere y'uko twumva twongera kuvugana na Destin, kuko wumvise ikibazo nabazaga aba bategarugori, wumvise n'uko bagishubije ku bijyanye n'uko batayivugisha amatama yombi ku busa, kandi ko batanacungira kuvuga ngo Kongo ngo izaba yahagurutse igira ngo yisubize aho yafashe, ariko ngo bashobora no kuba uzi ko Tshisekedi yigeze kuvuga yuko banibereye muri Kongo ngo bashobora kuba ngo batera wabasagariye, ariko sinzi niba hari icyo ushaka kongera ukurikije ibisubizo batanze. Ibisubizo batanze irabyenda ni ukuvuga ko Abanyarwanda stade tugezeho ibyo kuganira ibyo babyibagirwa, kuko wagombye kubyemera niwe wabyandikiye kandi bazi neza ko ari intagondwa, we ararwana n'ibintu byo kugira ngo akomeze ku butegetsi. Ibyo rero ibiganiro bigiye bitewe utwatsi, solusiyo isigaye ni imwe, niyo kumurwanya. Abanyarwanda rero barabyemerewe kandi babifitiye n'ubushobozi. Profesa Bakunda icyiciro yatanze ibice bitanu bishobora gutuma abantu batekereza intambara, yatanzemo resource. Ese Abanyarwanda dufite resource? Rusuzi zirahari, rusuzi zimene, abazarwana, abantu bose bumva ko karengane kababangamiye bose bazaruka
nk'umuntu umwe warwanye hari na za rususume niba iba n'amafaranga azaboneka hanyuma le contrainte ni izihe nzitizi dufite iyo zijyanye na za rususu usanga le rususu ziri hejuru contrainte tuzabitekerezaho no kubitekerezaho kugira ngo abantu koko bavuge bati ese intambara nitujyamo bizagera gute hazaba hari abaciye ubwenge ntabwo ari ukuvuga ko abantu baziroha nk'abasazi intambara izategurwa hanyuma les enjeux ese hazatakazwa iki hazunguka iki ibyo bintu byose turabireba icya mbere kirimo ni ubutaka bw'igihugu kubona umuntu akugira umugaragu mu gihugu cyawe ni nk'aho yakubwiye ngo igihugu ni icyanjye wowe uraza kunkorera ibyo bintu niyo ya enjeu ya mbere les alliances turazifite kagame yahendeye ibihugu byose duturanye yabiteye umugongo ntashaka kumva icyo bivuga abo bose sont des alliances iya mbere alliance ya mbere iri en vue ni nayo gituma abantu bakunda kuvuga ngo ese ngo turakonta kuri congo ni uko abanyekongo babaye angaje muri iyo ntambara uwo ni wa mbere wa alliance ubikeneye kandi ati turashaka kubohora abanyarwanda kugira ngo bagire ubutegetsi buba uwo muntu yavuze nka perezida akavuga ikintu nk'icyo ngicyo ugiha agaciro kayo hanyuma ibindi byose ndumva rwose abanyarwanda nibamara kubyishyiramo baba imbere baba inyuma igikorwa kizakorwa kuko ntabwo umuntu azakomeza kuzogabana imyaka mirongo itatu ngo dutegereze indi mirongo itatu ubu umuntu yameze gute yaba ari imana yaturutse mu buhe butaka abantu bagomba kumurwanya niyo nicyo kidutera imbaraga rero abantu ni ukuvuga ko ibintu turimo ibyo muvuga bashiki bacu ni ibintu byumvikana kuko tugeze niba koko iyi ritimatumu yatanzwe ya tariki ya mirongo itatu kandi bakaba ari abantu baguma ku ijambo ibi tariki ya mirongo itatu bishobora kuba dekaranshoma iyo ntambara kandi biranazwi neza ko aya matora abantu bashaka kujyamo kwirirwa binyagagura bikinisha ariya matora arakaza abantu ararakaza memuna n'abo twita rezariye abo bumva uko abanyarwanda babyinagara nk'uko aya matora ari imbere ni urugero rubi abantu ubwo barakwiye gusimbukira bakaruza aho umuntu umaze agafata imodoka y'igihugu akayigura mu miliyari na miliyari mwabonye ukuntu yiyamamaza mu modoka hariya hakenewe ko yiyamamaza kuriya ntiyagenda n'amaguru cyangwa no mu ifatiri ariko kugira ngo yerekane ko ari ujugunya amafaranga y'igihugu akagura ikimodoka kimeze kuriya kugira ngo bakaze none se Mpayimana afite nta n'igare afite ya Emmanuel reka mumbabarire kugira ngo turebe yuko twa mbere yuko tubaza uriya mukongore Destin Tujibwami mbere yuko atubwira muri aya masaha uko byifashe kuko ari muri kiriya gice kiberamo intambara mbere yaho hari akabazo gato nshaka kubaza yaba reverend pasteur Christine Kuma yaba na madame Mutega n'undi wese ushaka urabona mwakoze ikintu cyo kunenga kigaragara n'abatumirwa benshi mu bo tuba turi kumwe baranenga ubutegetsi bwa Kagame na Kagame by'umwihariko bagatanga n'ibimenyetso n'impamvu z'ibitagenda z'ibyazambye ariko muri abo ngabo munenga hashobora no kubamo n'abihaye Imana kandi bakabigaragaza ariko no mu bihaye Imana harimo n'abamushima n'abamufata nk'impano nyine Imana yahaye u Rwanda ntabwo ngiye kugaruka ku bya karidinali kubera ko twabigarutseho ubushize tuzagira n'ikindi gihe cyo kugira ngo tubiganireho ahubwo ni uko nabonye akandi ka videwo kacicikanye ndagira ngo nkabasangize n'undi mupasiteri nawe uri mu bantu bemera bavuga ko yigisha neza nawe uvuga yuko rwose Imana yaba we nabo basengana yari yarababwiye yuko nyine uw'Imana yahisemo ari Paul Kagame ndagira ngo mbasangiza ako gace noneho mumbwire icyo mugatekerezaho ni Pasteur Rutayisire reka mbashyireho agace gatoya ndabashyiraho agace gato kuko ntabwo nyirayo yaduhaye uburenganzira bwo kwerekana birebire ari ibyo YouTube yemera bitarenze ikigero abapasitori ni igitambo nashyize ku gicaniro cy'Imana
iyo rero ufashe ibintu by'ibifurusheti n'ibyo mukajya ujombamo nk'abahungu ba Eli ushobora kumva Imana igukubise utazi icyo uzira mujye mwitondera abantu b'Imana kuko buriya ikintu abantu batarasobanukirwa aba bantu tuyobora ntabwo ari twe twabashyize mu isi natwe si twe twahishyize ndibuka perezida wacu Paul Kagame akiri vice perezida Pasteur Bizimungu ya demisiyoniye mu 2000 bazamutse ari babiri na ambasada Charles Murigande ariko ubwo yaraherekeje perezida hanyuma aramutsinda nk'uko byagombaga kumera nabyo burya harimo umugambi w'Imana kandi Imana yari yarabivuze njyewe uri ibintu byinshi ngendera muri kalendari y'Imana y'ibyo yavuze buriya perezida Kagame ajya kujyaho twakoze amasengesho kugira ngo babyibuka dusoza umwaka wa 1999 twayasoreje kuri stade ni naho perezida yakoreye disikuru y'umwaka kuri stade Amahoro hanyuma Imana iratubwira ngo kandi buriya niyo disikuru ye hanyuma nka perezida kuko ngiye guhinduka ubutegetsi icyo gihe ababyibuka perezida wacu ubu twamutumyeho ku wa kane igiterane cyenda kurangira turongoye uzaze tumusengere ariko ze mwahamagaye perezida tuhaye Imana yatubwiye ngo ari we dusengera ariko twanze kumubwira ko agiye kuba perezida kandi Imana yari yabivuze hanyuma nyuma y'amezi abiri yari yamubaye buriya aho tugeze iteka ryose burya buri muntu wese ndibuka ariko reka mbabwire icyo nendaga kubabwira icyo gihe Charles Murigande yarambwiye ati nyakubahwa ndanezerewe ko ari wowe unsinze ariko uyu mwanya uhawe Imana izawukubaza igisubizo yamuhaye yaramubwiye ngo niteguye kuzasubiza ya nako gace nagira ngo mwumve nako gace nagira ngo mwumve teoloji ntabwo ari ibintu mumbabarire nari navanyeho nagira ngo mwumva ku gace gato ya mu batumirwa harimo na pastor n'abandi muzi ijambo ry'Imana mufite uko mwemera Imana wavugaga nawe n'umupasiteri uvuga ati Imana yari yabitweretse Imana yari yatubwiye ko ari we rwose iriya video abazashaka bazayumve harimo niwe ubizi ukuri kwabyo ariko umuteze amatwi nawe ashobora kugira ukundi kuntu abyumva mwe numvise munenga cyane Paul Kagame ariko we rwose hari n'ahagira akavuga ati icyo mukundira akagisobanura muzayumve iriya video nta n'uburenganzira bw'umuntu wamba n'ubutumwe nkagira icyo mbivugaho ati ijambo rwose yewe yewe ga yewe ga abapasiteri bo mu Rwanda muragowe muragowe kubera yuko ntabwo muvugira abantu bicwa ntabwo muvugira abantu bahigwa ubwo rero ugiye muri Bibiliya ibingibi Rutayisire yavuze ntabwo ari bishya hari igihe habayeho umwami witwa Sawuri Sawuri ntabwo yari ubushake bw'Imana uwari ubushake bw'Imana n'uwo bita Dawidi Sawuri bamuhawe kubera ko bagiye bakarira bati duha uyu mwami hari umupasiteri w'inshuti yanjye kandi n'umupasiteri uhumutse wanahunze rwose kera wigeze gusengera Kagame yiyiriza iminsi 100 atarya kugira ngo Kagame umunsi umwe azabe perezida ariko igituma pasiteri yabikoze ni uko ataramuzi aje guhumuka amaso yarihannye ndetse aranicuza navuga ngo uyu munsi hari abantu benshi bagihumye amaso ariko abahumutse amaso bazi Kagame uwo ari we ubwo rero kuba dufite abayobozi ntabwo biba bivuze ko ari bo bushake mu cyongereza aricyo bita perfect will of God ntabwo bivuze ko ari bwo bushake perfect will of God hari igihe dushobora kuba tubafite ari ba Sawuri ndetse no muri Bibiliya twagiye tugira abami babi baza bakica abantu ariko Imana hakaba igihe ibyemeye kuko abantu bateye hejuru bati n'uyu dushaka
imana ikagera ikavuga iti okay ndamubahaye ariko dore uko bizagenda azabakandamiza azabica azabanyonga azabashimutisha ubwo rero ako ngako nashaka kugashyiraho ariko inkuru nziza nuko nkuko Sawuli atari yamara n'ukwezi imana yaje ikavuga iti ndakurutse ndakwanze na Kagame rero imana yarangije kumukuraho amaboko ibyo tubona ategeka ni uguhanyanyaza kwa muntu ariko imbaraga za muntu bigeze aho zicitse zitagikoze ubu ngubu mu gihe kigiye kuzaza kitari kirekire tugiye kubona icyo bita the perfect will of God ubushake bw'imana ntabwo murakoze ya urakoze nyimuraza kongeraho igisubizo utanga cyo kumenya niba abo bose mubona batannye bahemuka bahohotera abandi niba umuntu nkawe w'ijambo ry'Imana niba mubasabira ku Mana ngo bahinduke cyangwa niba hari ikindi mubasabira kitari icyo mvuze simbizi mwebwe mu mutima wanyu reka tubanze twumve nari mbonye nyuma ritsa gatatu kinajya tubanze twumve madamu Mutega ariko wafatisha sinzi Emmanuel yego yego urakoze cyane kuko igisobanuro cyane kiraba kigufiya mu Rwanda mu by'ukuri hariho itegeko rya Kagame ni ukuvuga ko umuntu wese uri inyuma y'itegeko rya Kagame nta jambo afite none kugira ngo ugire ijambo ugomba kuvuga Kagame Pastor Rutayisire nzi cyane kurusha mwese uko muri hano ni umuntu nawe ureba inyungu ze ashobora kwitagatifuza imbere y'abantu akavuga ko ari igitangaza akubwira ko ngo yahuye na Yesu twatangiye umwaka wa mbere turarangizanye ndamwumva buriya ntabwo yarokotse wenda nyuma y'aho umuzi terera intambwe ntabwo byinjiramo kuko ntacyo byakungura abadukurikiye icyo nshaka kuvuga ni uko mbere na mbere bahaye nk'akagiro gatoya umugore we akora kwa first lady none se nagira ngo wa mugani wa Evode niba umushobo nawe ukandagiye ngo kanu kakubwira ati tora aha wazamuhakani umugore akora kwa first lady mu bintu byo kwa first lady avuga ko atinya Imana gusa ayo ni amagambo ni ibintu bambara ni agakingizo bambara hano nawe ubundi uko ateye umurino minsi aragenda agaruka uko yari anameze atigeze ahinduka yigeze kuvuga ngo yavuze ikintu gikomeye cyane kandi genda akizi ko twatangiye umwaka wa mbere tukicana mu ntebe y'ishuri avuga ngo nangaga abahutu noneho ngo asobanura ko ngo noneho ngo yarabakunze nyamara nyuma agashyiraho ibindi bisobanuro bigaragaza ko ntawe yavuye ntawe yagiye ngumpasitoro utajya hariya ngo abeshye ngo yasengeye ngo abona ngo arabonekerwa bariya bantu bari muri biriya bice by'abapasitoro byo mu Rwanda muzajye mubumva ajye bakurikira umunsi ku munsi bose basenga cyangwa bahanura ibiri mu kanwa Emmanuel abantu bashima inyigisho ze cyane abantu bashima inyigisho ze bakazikunda bakazisangiza n'abandi atari ukuvuga yuko wenda banashyigikiye abategetsi n'abatabishyigikiye nabonye abantu barazikunda ikindi kintu nabonye njyewe kidasanzwe nibaza wenda numva wenda madamu Mutega na bakundikisha bagiye kuvugaho ni uko umuntu wihaye Imana atari nawe wenyine nka Pastor Rutayisire gusa aho umuntu ashobora kuvuga ngo nabaye mu gihugu nanzwemo birashoboka yuko umuntu koko yaba yarabayemo atotezwa mbere ariko noneho akavuga ngo ubu noneho ngo yishimiye kuba mu gihugu yumva amerewemo neza nk'umuntu wihaye Imana umuntu yakwirengagiza yuko tubona hari abahohoterwa hari abafunze barengana hari abomongotana mu kiganiro cy'ubushize twashyizeho umuntu wo muri Kangondo avuga ati naho bansubizamo avuga akababaro ke avuga ko rwose ariko bitamubuza kuba agenda nyine umuntu muri cya gihugu ashobora kugenda n'ubwoba kubera ko yavuze ukuri atarakwiye gutinyuka kuvuga abandi batinya kuvuga kuba umuntu wenda yaba yihaye Imana akirengagiza abo bandi barengana kubera ko wenda we yimereye neza umuntu akayagiza bavuga ngo ubu noneho nimereye neza rwose ntabwo nkiri muri cya gihugu cyaho abantu barenganaga kandi mu by'ukuri hari abantu bigaragara ko barengana barwigara barasenyewe baricwa ubungubu twabonye
umukobwa rwose avuga ati mfite ubwoba bw'umutekano wanjye n'abavandimwe banjye, arabivuga kuri mikoro kuri TV 5 Monde, kuko abantu b'abanyabwenge nk'aba ntibaba bakurikira ku muntu wihaye Imana. Ijambo ni iryawe Chantal Mutega. Ntabwo njye nshira abantu imanza, ni ukwibaza, ndibaza mubitekereza hiki. Murakoze Bwana Murindahabi, ni ibintu biteye agahinda kubona uwihaye Imana, nkuko twari tuzi dusanzwe tuzi ko uwihaye Imana ubundi ntabwo aza kuri agomba kurebera abaturage, intama ze ayoboye. Kumva rero abihaye Imana mu Rwanda bavuga amagambo umbabarire, wavuze ngo ntabwo ngo ni ugutukana kandi igifubagane ni perezida wabo warizanye ubwo, kuko mvuze ngo uriya cyane cyane uriya mukaridinali ni igifubagane, kuko ni abantukanye. Bwana Murindahabi, Bwana Bakunda wa Celeste, nawe Senga, nawe Madamu Coleman, ubu koko bakwiciye umuntu cyangwa wishyira mu mwanya wa nyina wa mama wa Kizito n'abandi bantwari ba Jay Polly, ukumva umukaridinali avuze ngo imyaka 30 irashize ntawicwa, ntawusenyerwa, ntawutotezwa, ntawuhunga, ubwo kuko uwo muntu uko muvuga ngo ni ntambara sigiye kuvuga amagambo akumviza ibyo bira agushinyagura akubyina ku mubyimba, ubwo ko wakongera no kujya muri iyo misa asoma muri icyo giteraniro cyagira, wakongera kujyayo koko, wamwita umuntu w'Imana, umwise igifubagane waba utukanye, kubona atinyuka kuvuga ibintu nk'ibyo asi neza ubwo bubabare bw'abantu busonga umuntu mu mutima birarenze. Ntabwo ari nabihaye Imana, ariko ntabwo bihaye Imana bwabo. Icyo njye nahamagarira abantu kuvuga bajye batandukanya ngo hariho abavuga ngo ati njyewe sinongera no kwemera Imana kubera ko uriya bariya ni abantu basanzwe. Umuntu ntakajya yemera Imana kubera ko hari umuntu utumye yemera Imana, yagiye yemera Imana ko ari Imana ihari, ntibagakugireho dore ziriya ngo zikora ni ibifubagane niba ntukanye sinjye nabibise n'uwo basingiza wabibise. Wenda turakumva Madamu Mutega, kubera ko nuko wumva uburemere bwo kuba umuntu yaba ari n'uwihaye Imana akirengagiza yuko hari abahunga bakwifuje kuguma mu gihugu cyabo. Yewe uretse n'abatarafashije abari ku butegetsi kugeraho, harimo n'abawufashije nabo bagira ngo bakabuhunga mu bicwa, utanzemo ingero mu bishwe, mu basenyewe ibya Kangondo, nta munyarwanda n'umwe waba atabizi, ntibishoboka. Ariko urwo ni urugero, ni ingero nkeya muri nyinshi. Abahungetwa navugaga yuko mu kiganiro cy'ubushize twanyujijeho abanyarwanda harimo n'abari imbere mu gihugu ubwabo babyivugira imbere ya kamera. Icyo rero ni ikintu gikomeye. Mu batumirwa twari dufite ubushize hari abavuze bati ni umuntu wihaye Imana azi uburemere bw'ibyo bintu n'abo byikomerekeje. Hari umutumirwa mu ubushize wavuze ati yari akwiye kujya imbere y'abanyarwanda akababwira ko asabye imbabazi kubera yuko ibintu yavuze rwose n'agahomamunwa. Hari n'ikiganiro nakurikiye ejo bundi, abazashaka bagikurikira kuri shene ya YouTube ya Ambasaderi Ndagijimana, ni ikiganiro yagiranye na Padiri Fortunatus Rudakemwa. Harimo rwose impanuro nziza yo kugira ngo nk'inama rwose sinzi uko umuntu wenda yabyita, ariko harimo kubwira Karidinali Kambanda ko ashyize mu gaciro yareba ukuntu asaba imbabazi, kuko ibintu yavuze bifite uburemere bukomeye. Washaka yakumva icyo kiganiro kuri shene ya Ambasaderi Ndagijimana. Ndagira ngo rero yego Emmanuel, ijambo gato rwose nagira ngo mfashe abantu dukurikira ku iyo babonye nka biba bivuzwe na Pastor Rutayisire Antoine, nagira ngo mbafashe bumve impamvu ibintu nka biriya bikorwa. Mu by'ukuri mu bucurabwenge bwa FPR bazi abantu b'abahanga barimo bari mu Rwanda bashobora kugira ijambo
rigakurikirwa abantu rero barabanza bakabazamura nibyo mwabonye igihe Pastor Rutayisire Antoine ari wabaga ari inyuma ya Kagame muri icyo bita breakfast prayer yabaga buri gihe ugasanga ari uvugana na Kagame no kugira ngo abandi ba pastor bose bamujye inyuma bamwubahe kuko niwe uzanyuzwamo ibitekerezo bya FPR murabona uwitwa Cleophas Barore mu rwego rw'itangazamakuru niwe wenyine uvugana na Kagame agaragara bamushyiraho n'umwana w'umukobwa uvuga icyongereza ariko niwe uvugana nawe nawe ni umupastor kandi nawe ni umupastor ni ukuba kuba muzamuye muri uru rwego akaba ari we ugomba mu rwego rw'itangazamakuru FPR igomba kunyuzamo ibyo ishaka gutanga byose icyo gihe agira inzu connects zifatanya nawe arizo ziriho groupe za Batomu Ndahiro bagakorana none muri uko gukorana bagasakaza barunda ku baturage b'abanyarwanda bakabyemera batajijinga niyo mpamvu uzumva Rutayisire abantu bakubwira ngo ni umuhanga ngo rwose ni igitangaza kubera ko yahawe iriya platform iya platform ni iya manipulateur ni umuntu wo manipula abaturage ngo bamuzi ubwo buhanga noneho iyo abikoze abagomba gukora ako kazi bari muri za minisiteri bararuhuka kubera ko biba byavuye ku muntu wabaye consacre par ubutegetsi bwa Kagame urakoze cyane ndagira ngo rero munyemerere dutere intambwe ntabwo twebwe ku mbuga tuyobora ntabwo yaba Emmanuel yaba nanjye ntabwo icyo tuba tugamije ari ukuvuga ngo hari uwo duciraho iteka ahubwo no kugira ngo abantu baganire babwizanya ukuri kuko wenda n'ikibazo cyoroshye umuntu yakwibaza ni uko tugira tuti ni abantu bavuga mbese mu izina rya Yezu cyangwa rya Yesu bakumva bari kwiha Imana ni ukuba rwose umuntu agerageza gutanga iryo jambo anagerageza no kwisanisha n'iyo Mana ikibazo rero umuntu nyine yanabaye nibaza niho kuvuga ngo ari Yesu cyangwa ari Yesu uri hariya yaba ari kuvuga imvugo nk'iriya areba Abanyarwanda hari abarengana hari abahohoterwa hari abababaye hari abahunga hari abararwa ntambi nk'abo bigeze gusenyerwa za Kangondo n'ahandi Yezu cyangwa Yesu yakoresha imvugo nk'iyuri ivuga ko yihaye Imana icyo ni ikibazo cyoroshye abihaye Imana bafite ukuntu batubwira nka Yesu ageze aho ngaho icyo yavuga kuri uwo munota icyo yavuga yavuga ati nguhaye amashyi wa mutegetsi we wasenye bariya abantu nguhaye amashyi wa mutegetsi we impunzi ntuzibona ko ziriho yego muri make cyane Dr. Bakunda icyicaro ndagira ngo duhamagare umukongore atubwire mu burasirazuba bwa Congo uko intambara yoroshye yifashe mbere y'uko dusoza yego ya fait muri icyifuzo cyanjye muri leta z'ubutaha u Rwanda ruzagira tukaba dukwiye kwiga ukuntu habaho separation y'amadini na politiki numva ko amadini agomba gukora ibintu bijyanye n'amadini n'abategetsi ba politiki ntibagomba kwivanga mu madini tukaba tuzi neza yuko batajandajanda bajya guhakirizwa bajya kuvuga utugambo kugira ngo barebwe neza cyangwa se basinzire neza noneho tukamenya ko bafite misiyo yabo ni determine irazwi no muri politiki bakavuga bati twebwe uruhare rwa eglise rw'amadini ntitureba tuzakora politiki muri ubu buryo naratangaye cyane mbonye buriya bugambo karidinali yashyize hariya ari umuntu wagombye kuba neutre yagombye kuvuga ati ngiyewe ibi ni ibintu bindeba icyo ndeba ni iki ngiki utagira aho abogamira se koko cyangwa ahubwo kugerageza kuvugira abarengana inzirakarengane kuzivugira akazivugira muri cadre ya religion atari muri cadre politiki akavuga ati bon ngewe je suis pour ikintu cyose cyagirira umunyarwanda akamaro ikintu cyatuma umunyarwanda abaho neza
ariko atagiye kwivanga mu bintu nka biriya bisebye cyane hari haramusebeje ashinyagura avuga ko ngo igihugu ari umudendezo azi ibyabaye niwe ne numero byinshi cyane akirengagiza ibyi Gakurazo akirengagiza ibyi Kibeho akirengagiza ibyi Bukavu Monseigneur Muzigirwa wishwe azira ubusa n'abandi n'abanyekongo benshi cyane yakibagirwa n'abandi nka Ntuza uriyo mu Ruhengeri na iziki ngira ngo ari bushi mu Ruhengeri no focus nagize ikintu nibyo ariko maze tukihuta icyo kintu tukazakigarukaho ibintu nk'ibyo akabyirengagiza ari abantu bishwe n'ingoma yepe aho tavuze ati ndahera hehe noneho mvuga kuri ibi bintu cyangwa se byihure n'ibindeba hanyuma agatinyuka akajya ku kuvuga amagambo nk'ariya y'agashinyaguru mbona ko ahubwo ngewe hari ubwo kunkunda kujya arasurusi ndavuga nti uwamugize karidinali niwe wahemukiye igihugu urase ntuza papa Francis yamugize karidinali aherewe nagira ngo wenda nushaka uzaze turateganya kuzatumira nk'abantu bihaye Imana kugira ngo batubwire mu bihe nk'uko u Rwanda uyu munsi rumeze uwihaye Imana ubundi avuga ati ndagerageza kuvuga mbese ngendera ku ijambo rya Yesu abandi bavuga Yesu twe tukavuga Yesu ariko ndi hano nk'uwihaye Imana icyo navuga nk'uko nagerageza kuvuga nka Yesu cyangwa Yesu ndashaka kugira ngo tuzatumire abantu bihaye Imana baze batubwire ubundi mu gihugu nk'u Rwanda umuntu uhagaze kuri ayo maguru nk'uwihaye Imana icyo yavuga atekereza icyo Yesu yavuga cyaba ari ikihe cyaba gisa n'abo twumva kongeramo mumbare kankora amasegonda 30 gusa bifata ijambo rwose ikibazo tugomba kumenya abemera abakurikira Imana ko hari Yesu nyawe hakabaho na Yesu uri fake mu gitabo cy'amatayo 24 Yesu yaratubwiye ngo hari abazaza mu izina ryanjye ariko atari bo uwo kambanda akurikiye ntabwo ari Yesu ni fake Yesu mumbare kubivuga gutyo ariko ndabizi ko birafasha abanyarwanda benshi murakoze ya ubwo tuzashaka ni ngombwa yuko buri muntu avuga icyo afite ku mutima noneho abantu bakagira icyo babyunguranaho ariko nyine tuzagerageza dushake Emmanuel azamfasha dushake abantu baminuje ibintu bya teoloji batubwire umuntu ari mu gihugu nk'u Rwanda cyangwa n'ikindi gifite ibibazo nk'iby'u Rwanda ari kuvuga ko yihaye Imana yemera Yezu agerageza kuvuga agendeye ku ijambo rye yavuga ibihe imbere y'abanyarwanda azi neza ibibazo bafite bamwe bari imbere mu gihugu abandi bari hanze yacyo yari nka Yesu agerageza kumugenderaho yavuga iki nibyo tugira ngo tuzabaze abateoloji ni abantu baminuje mu kumenya ubwo buhanga buganisha ku Mana rwose tuzagerageza tubiganeho kuko hari igihe wibaza umuntu tukavuga uti wenda nuko ntasobanukiwe numvise Pasiteri Rutayisire wenda nuko afite wenda iby'Imana njye ntabwo mbizi cyane buriya afite uko abivuga numvise Karidinali Kambanda wenda uko abivuga kuriya tuzaganira n'ababiminujemo batubwire none rero ndagira ngo tudasoza hari umuvandimwe w'umukongore ugira ngo atubwire hariya hakurya muri aya masaha mu masaha duhera mu byo amakuru duheruka twebwe n'uko hari imirwano ikomeye yabaye ngira ngo hafi ya sake destin tuje ibwami wagira icyo bitubwiraho muri iyo mirwano bivuga ko haguyemo abasirikare benshi bo ku ruhande rw'abateye ubwo ni ukuvuga 23 n'abasirikare b'u Rwanda ariko ko n'abasadeke bahaguye biravugwa abagera kuri 2 destin wakoze kwihangana ijambo ni ryawe tubwire umwuka w'iyo ntambara uko wifashe banyita ku izina rya tuje ibwami Destin nkamvuka muri Masisi muri groupe mba bashari ya muri sheferi ya bashari nkamabaye muri groupe mba ya bashari Kaende nkaba ndi impunzi naho ngiye hano hafi n'ingoma hano bita muri Mugunga mu site ya Bushagara de
byerekeranye n'izo ntambara mu guca buke ibintu bikagenda bihinduka bibi, twari twibwira ngo hari wenda dutangiye kugikize ngo hari wenda ibintu bigiye kuba byiza, ariko bwajya guca bugaca bucana ayandi. Izo ntambara zabaye level 5 ari madi niho intambara zaje kuba bigenda yikumye ko intambara yabyutse nko mu masaa 9 ahantu muhita nkaya misozi ya Bweyamana, ni mu teritwari tujuye amasisi, ariko umuntu ari kwerekeza muri Sidi Kivu, ariko abatari yagera Sidi Kivu, niho yabyutse intambara nko mu masaa 9 y'ukerera gikomeye. Ariko kuko intambara ibarwaga n'uwayibonye burya ubutabusya byita ubumera, ariko mubwije ukuri ko byari bikomeye, kuko ki haje kuzimira n'abarenga 80 ku kote ya M23, ibaye nko ku manywa haza nani izo nyeshyamba za M23 ziza gutera bombe, haza kunani ku baze ya nani y'abasida afurike, haza gupfa nk'abo babiri ako kanya, abandi barakomereka kugeza ubu ngubu bari ku hopitale, bari gukurikirana ubuvuzi, bari gukurikirana nani imiti. Ngo hari ikindi nanone tena cyaje kudusa nk'aho kitushegeshe birenze, abanyeshuri bari gukora egizame ahantu bita muri gupema bufamando, iyo bita bufamando premier ahantu bita muri za Remeta, abanyeshuri M23 ilansa bombe iza kugwa ku sante y'abanyeshuri bari gukora ikizame. Ubu ngubu bivugwa ko abanyeshuri 34 bashobora kuba bazimiza ubuzima bidashize. Nanone temu wakisite nyira Kanyabayonga hiwe imirwano, ubu ngubu abantu biwe bibuka guhera saa 9 za mu gitondo kare kare kugeza amasaha, ariko kubw'amahirwe nyine ingabo za Kongo zahagaze neza, hafashwe n'abantu barenga 50 b'abana b'incuke, ni ukuri bafite imyaka 16. Ndakubwiza ukuri se yakababa, yego nyine bari kuza kudutera, ariko tubonye abo bana kumva tugize impuhwe. Njye nkubwiza ukuri hari amafoto ntindiye kubona, ariko ntago nshidikanya kuko hari n'abo bafashwe ejo bundi nanone mu minsi ishize, n'abana ibirari burimo ndi tukibaza nkatwa abaturage simfa natwe ngo tuguhunga tukagira utipoeza hariyo nakohereje ejo bundi y'umumama umwe ejo ari kugusoroma ibishyimbo. Destin, waba unyumva? Niba unyumva urebe neza uko wasa n'uwimuka gatoya, kubera ko numvise ijwi riri kugenda ricika, hanyuma udusubize ikibazo cyo kumenya mwebwe b'abakongore, uretse nk'iyo mirwano twumvise abateye bigaragara yuko bafitiye impungenge ingabo za Sadeke muri iyi minsi zisa nk'aho zibamereye nabi, ariko noneho igisirikare cyanyu, igisirikare cya Congo FARDC, murababona? Murabona bahagaze neza? Imyiteguro yarabaye ku buryo koko bagiye guhatana n'ababateye bakabafatira igice, icyo gice cyose cy'iburasirazuba, igice kinini cy'iburasirazuba, ku buryo bumva mubizeye ko bagiye guhashya uwabateye, cyangwa ni murimo aracyari mukeragati? Bo icyo kibazo mbajije ndakigusubiza, na n'ubu muri mbonye yanjye donke nakubwiye umwanzi wa mbere, ndagaruka kuja kuyayane ku ijambo rimwe ry'uwo bita Juste Bitakwira, niwe waje kuvuga ko umuyobozi wa mbere dufite wa Congo ni l'Union Européenne, niwe muyobozi dufite aribo baba Abanyamerika baba bambatse ibihugu. Na n'ubu mbije ukuri ko bari za nyeshyamba za M23 zari zateye bwari byiswe ngo turi muri CCLF. Iyo bise ngo iyo bari Abanyamerika bapopojeje CCLF, niho umwanzi aprofita agaprogresa agasa nk'aho ari kwiba umugono ingabo zacu. Ariko uyu munsi nkubwije ukuri ko uwo tuvugana, urebye uburyo abasoda bacu bahagaze, tubafite icyizere kandi nta n'ubwo badufite. Nugera ngo uhaye muri akise Kanyabayonga bashatse kudeboda baje gusohoka binjiye mu yindi teritwari kugira ngo bajye gutuka inyuma y'abasirikare bacu, ndikubwira hafashwe 50 mateka babayetse barinjiye, bamaze kwinjira
babakubise kuwete nkubwije ukuri ko izo 50 bafashe nuko babonye abana ubwo bapfuye nawe nanjye sinakubwira ejo mwagwa musozi gwa ndumba nanone ejo ndi habyuke musasu n'ejo tena habyuke mundi nanone tena habyuke murundi na nubu n'ejo ndi hari n'abandi bapfuye hari namenye umubare wabo ariko nkubwije ukuri ko usibye Union Européenne nangwa se no Comité International bano bambatse ibihugu bakomeje kubigira nk'uruhare kuko bafitemo inyungu zabo bapoteje inyungu zabo ariko mvugije ukuri ko nta bifuga utemere kubifite ya umva rero Destin tujibwami turagira ngo tugushimire cyane tuzongera tugushake muri iyi minsi tuzongera tugushake muri iyi minsi kugira ngo twumve uko bizaba byifashe twumve niba hari ikizaba cyahindutse kubera ko nyine no mu batumirwa turi kumwe hari abahoze badutekereza ko nyine hari ikintu kimeze nka ultimatum ni ukuvuga kubwira abateye yuko babahaye itariki ntarengwa y'itariki 30 z'uku kwezi kwa gatandatu kuba bavuye mu nzira ko naho bitabaye uko ngo ruzambikana ubwo rero tuzongera tugushake mu cyumweru gitaha kugira ngo twumve niba hari impinduka koko izaba yabaye wakoze cyane kwihanganira uyu mwanya wose Emmanuel hari icyo ashaka kukubaza hari icyo kukubwira yego Emmanuel tujibwami nagira ngo ubaze niba nta kintu uzi kuri iyi ritimatumu koko niba uko abasirikare bo muri SADC babivuze niba koko mwarabyumvise bikaba bifite n'icyo bibwira abaturage bimeze gute bihagaze gute ngo na n'ubu wa mudamu mama Judith premier ministre na n'ubu yari hano yagiye gusura bano yaje kudusura kwetu zino nani zino nkambi yabonanye n'abakecuru batishoboye abonana n'abareprezanta bamwe ba societe civile yatwemereje ko nta gundi mugambi guhari usibye kurwara tukagombora ahantu iheze nyishamba zafashe ya urakoze cyane tuzongera tugushake nibikushobokera nubona kanya uko kaba kangana kose mu cyumweru gitaha kuko amakuru gerageza kuyashaka ugerageza kuganira n'abari no mu bice bya hafi na hafi aho intambara ibera wowe uri mu n'umuryango wawe mwarahunze wakoze cyane turabifuriza ko mwabona iyi ntambara muyivamo amahoro ijoro ryiza wakoze Destin wakoze asante asante kabisa namwe mugire ijoro ryiza ni nijoro ni kumanywa ni nijoro twebwe kereka Emmanuel ni bafite ku manywa n'aba pasiteri kuri mana abandi turi ku mugabane w'i Burayi ni kimwe no muri Afurika turi nijoro nawe nuko ijoro ryiza n'abawe bose wakoze Destin naho uta asante tubakomeza dukurikirane uritanu ku kandi rwose tuzatubasangiza ku makuru gari kugenda gatambuka ya wakoze cyane bye bye mukomere mukomere ku rugamba mukomere ya umva rero batumirwa bacu ndagira ngo namwe tubashimire uyu mwanya wose mwafashe ariko murabanza mufate akajambo mwumva kaba kabasigaye ku mutima noneho tube dusubikiye aha ngaha tuzongere tubashake mu minsi iri imbere maze rero n'ibibazo tubabaza ntabwo icyo tuba tugamije ari ukubahinyuza kuko nimwe muzi imigambi n'uko muzayigeraho ahubwo tuba tugira ngo musobanure ibintu kurushaho tunasobanuze tubagezaho ibibazo by'abadukurikiye ngaho rero ndagira ngo aho twahereye ariho nanone twongera gukomereza Reverend Pasteur Christine Coleman Presidente wa MRD MRD ni mouvement iharanira Repubulika na Demokarasi turagira ngo twumve wasoza ute ku ngingo y'uyu munsi aho twibazaga tuti ese ariko wanagishubije iby'iyi ntambara byo wavuze yuko navugaga ngo iyi ntambara yahagarikwa nande kubera ko intambara ubundi ni akaga uretse ko hari abagira bati hari n'ibyo yakemura ariko tuzi ibyo ishobora konona nuko ishobora no guhitana kuko isasu ntawe ritinya cyangwa ritoranya gutya gusa twagira ngo twumve uko wasoza rero mu kiganiro cy'uyu munsi cyane cyane niba hari umuti koko utanga ihumure wumva wasorezaho kuko nicyo abantu ahanini baba bakeneye murakoze murakoze Kagame gashoza ntambara banyarwanda banyarwanda kazi ariko munibuke yuko niba hari umunyabwoba wa mbere ubaho ku isi ni Kagame
niyo mpamvu atemerera Ingabire, niyo mpamvu atemerera Diane Rwigara, barafinda n'abandi n'abandi kwiyamamaza, kubera yuko nk'uko mugenzi wanjye yabivuze ubanza n'atatu ku ijana atayabona. Ubwo rero kubera ko mufite umuntu w'umunyabwoba, nimwikuremo ubwoba. Wa mugani yasroga abo muri Kenya bari kugenderaho, nifuza ko n'abanyarwanda twayiyibutsa ngo when you lose your fear they lose their power. Nimufata ubwoba mukabwikuraho, mukabwiyunyuguzaho rwose, nka kumwe umuntu yishyiragaho amazi za mbyiro zikagwa, ubwo bwoba bukabavamo na ba bandi batsikamije bazabura imbaraga. Nimuhaguruke muhagarare mwemye. Ikibari ku mutima ni ibanga, ariko iryo banga ba nyirukurimenya bazarimenya umunsi ifirimbi yavuze. Ifirimbi zavuga ni intambara igiye kuza. Njye rero nshaka gusoza mbwira abanyarwanda mbahumuriza nti gutabarwa kuraje. Ndabasengera dore n'ubu mu gitondo twari mu masengesho yarahurimo n'abandi banyarwanda rwose benshi, twabasengeye Imana ikomeje kuduhumuriza itubwira iti gutabarwa kuraje, intambara iri ku muryango, ariko munibuka yuko gutabarwa bije bikurikiye intambara. Intambara ntabwo ije. Ese waboneraho ugasubiza na cya kindi ndumva yuko nugusabira abatotezwa abarengana, waboneraho ugasubiza na cya kindi nakubazaga nti ababarenganya ababahohotera bo mubasabira guhinduka, mubasabira kumererwa nabi, simbizi mubasabira iki? Ubwo nyine biterwa n'uko Imana ikuyoboye. Njyewe imyaka wenda nk'icumi yose nayifashe nsabira Kagame guhinduka, nsabira bariya bicanyi. Noneho igihe kiragera ubwo Imana yampagurutsaga iti ugomba kuva kuri pulupiti yo kubwiriza gusa, uri kubwiriza icyo abantu bari kwicwa. Noneho aho ngaho mpageze umwaka wose Imana impa ubutumwa bwo kubwira Kagame ngo ntuzice, ngo mwibutse iryo tegeko. Umwaka ushize Imana iraza irambwira iti yarambujije, ubungubu ntabwo njyewe nemerewe gusengera Kagame ngo hinduka mera gutya, kuko Imana yarangije kunyereka ko yarigeze hahandi neza, yabaye umwe na mbese sinavuga byinshi. Ariko muri rusange dusabira abicanyi kugira ngo bahumuke, hanyuma rero bunamure icumu. Donko biterwa n'uko umwuka wera akuyoboye, ariko ntabwo njye mbasabira mvuga ngo mbahe umugisha. Ibyo ngibyo ntabwo mbyemerewe. Iyo nsenga ndi kuvuga ngo Mana tabara, ndagushimiye kuko Imana yarangije kunyereka ko ngo mu kuboko kwayo kw'iburyo ifashe amahoro, ariko ngo mu kuboko kwayo kw'ibumoso ngo ni intambara. Donko intambara ije ntabwo ije kwica abantu bose, ahubwo ije kwica no gukuraho ba bandi bakorana n'imbaraga zo mu mwijima. Ubwo rero kubera ko njyewe nzi ko intambara ari unavoidable, ije nashaka kugira inama abanyarwanda. Icya mbere mpora mbabwira, nimusenge cyane kandi mwizere, kuko umuntu ntabwo abeshwaho gusa n'ibyo abona, ahubwo n'ijambo ry'Imana ryatuma ubaho. Imana iracyakora ibitangaza. Ikindi cya kabiri, intambara niba ije, uzi ukuri kukuri ku mutima, uzahagararane n'abatabazi Imana izaba yohereje. Ngo mwibuke bwa buhanuzi bwa Ruth, ngira ngo bwigeze guhita kuri interinete, aho ubwicanyi bwari bumeze nabi. Noneho Imana ibwira abantu ngo ntimuzave ngo mu bipangu, ntimuzasohoke niba abantu bashaka kuza kubica, kuko ndakeka njyewe ko intambara niba zimwe mu ngaruka bizaba gushaka kwica ba bandi batavuga rumwe n'ubutegetsi. Ariko se abantu bazaza binjire muri buri cyumba bica, ibyo nibajya kubikora ntabwo babasha kurwana. Muzibuke ubwo buhanuzi, muzagume mu ngo zanyu, mugume mu bipangu byanyu, musenga cyane, Imana izabatabara. Ikindi nshaka kubabwira, ingirwamatora ziraje, ariko tuzi ko barangije gutora,
tuzi ko rwose umukandida barangije kumutora ndetse arangije no gutsinda wenda ntituzi ngo njye naje ntazi ntangaye ku ijana uretse ko muri ndahabe yavuze ati wasanga koko ari ijana ku ijana oya ariko byaba niwe wabyivugiye nyirabyo niwe wabyivugiye ntabyo wumvise abyivugira ubwo wenda koko ni ijana ku ijana ariko byaba byiza igikumwe cyawe kitagiye muri ayo matora kumushyiraho bityo ntiwinjire mu masezerano azakuboha utabizi mukomere cyane turi kubasengera kandi turi gukora ibishoboka byose kubatabara njyewe ndabona yuko imana niyo yonyine izi tariki ariko ndabizi ko ari vuba mukomere cyane mwihangane duhagararanye namwe ya urakoze Pastor Coleman reka twumve na Madame Mutega uko yasoza dusigaranye iminota mike rwose mu ndabizi ko muzi guhina kandi namwe mwafashe umwanya wanyu mwihanganye ijambo ni ryawe ndagushimiye nshimiye Pastor Coleman amagambo meza atubwiye nkaba nunga mu buryo mvuga koko gutabarwa kuri hafi ubwere banyarwanda kazi banyarwanda gutabarwa kuri hafi FRN irahari ibirimo ariko irabakeneye ikeneye amaboko yanyu nkaba nabasaba kumva ijambo chef d'état major umugaba mukuru w'ingabo za FRN lieutenant general Habimana Hamada aherutse kuvuga ku isabukuru y'imyaka 8 FRN ivutse iryo jambo rikubiyemo byinshi uryumva arumva neza naho urugamba rugeze yarabivuze ntacyo atavuze birumvikana neza uko ahagaze urwiki abanyarwanda rero muri hafi gutabarwa ariko nimuhaguruke namwe mbese muzabifiri uko mwagize uruhare muri urwo rugamba ntazajya ntazagendoge vuba ati njyewe baratsinze twaba bararwanye reka nge uzumve ko wagizemo contribution igaragara abanyarwandakazi abanyarwanda muhaguruke intambara irahari ariko mugiye no kubona agakiza mugiye kuba ko mwigenga mubaho mu gihugu cyanyu CNRD FRN twarahagurutse icyo cyaduhagurije bityo turaza amajoro kugira ngo abanyarwanda basubirane gakondo yabo aho bishyira bakizana murakoze ya urakoze cyane rwose usoje neza kuko ni nka kurya mu ntangiriro twanaguteza amatwi muri rirya riburiro rwose ryari ijambo nk'iryo ngiryo urakoze cyane Professor bakunda icyicaro wasoza ute nyuma y'iki kiganiro twagiranye nk'umushakashatsi kuri ibi bintu by'amakimbirane muri kariya karere ariko ufite n'ukuntu utanga icyizere cy'uko ibintu bitazakomeza gutya urakoze urakoze Jean Claude nge maje gushimira mwese cyane cyane ariko reka mbere kuri bera abadamu baduhaye icyizere cy'uko umunyarwanda ashobora kuryama agasinzira umunyarwanda adashobora guhohoterwa kuko ibintu bishobora kujya mu mwanya wabyo nkurikije affirmation bariho baduha ni icyizere ndabashimiye gukomeza abanyarwanda kugira ngo be gucika intege mbese babone ko nta mvura igwa gure guhita kuko kandi nyine nk'uko nabivuze ntagira inkono ihira igihe ndumva igeze igihe cyo gushya yenda kwa kundi kera twaraga dukoranya bavuga ngo ni ugukoranya ushyiramo inkwi buriya nyine biri hafi tubyizere ndabashimiye iyo mvugo yanyu ni nziza cyane iratanga morali iramotiva ntako bisa noneho nkavuga nti mbese uti iyi ntambara iri hafi y'ibingibi iri hafi kutwinjirana bite yahagarikwa n'andi ya iyi ntambara mu by'ukuri aho igeze aha ngaha urabona imyaka ni 34 bariya bantu barasaba inzirakarengane kwihagarika ntabwo ari ibintu byoroshye yagombye kuba yarahagaraye kera
kera kuko objectif baramaze kugeraho bafashe igihugu intambara baba barayihagaritse ariko barakomeje barambuka abyo no kwica abantu binzira karengane benshi cyane muri Congo no nubwo ko ubundi intambara yagombye guhagarikwa n'uwayitangije ari we Kagame niwe tuvuga kuko niwe tubona abandi abamutumye bon ni secondaire we ibyo byose yize hariya kugira ngo atwereke ko akiribwa aribwa ko ashobora gukubita ashobora gukoresha abantu be kwa ngo bajye gutsemba abandi iyo gutsembatsemba rero imbaga ntabwo ari byo byo muri nyejana turimo bari bakwiye gushyira mu kuri bakareba ko barimo kudusubiza inyuma cyane ku ngo bazaba rwogera barwabugira intege numva mu mahistoire ubu rero kuba ngo ndi igihangange ngiye kurimbura imbaga ntabwo bihesha ishema ubigiyemo ubikora abanyarwanda anoma abanyarwanda bararambiwe barambiwe iriya myitwarire dukeneye kubaho nk'uko kera abanyarwanda babanaga n'abanyekongo nk'abavandimwe dukeneye guhahirana dukeneye gusurana ntabwo dukeneye kubatera ngo kubamenagura imitwe tubatwike tugire gute ibyo ngibyo ni iby'ababarubare ni ibintu tugomba gukundana ibyo nakugira bon ubu rero nkavuga ko mu bijyanye nk'uko yabinsabye n'ukuntu umuntu yakora intambara ikarangira mu mahoro njye nababwiye ko intambara ikarangira mu mahoro nuko guverinoma iriho iyikurura ifata ingamba zo kuvuga iti intambara turayihagaritse twabifatira ku rugero rw'uko Habyarimana leta ye yaba yagresse abanyarwanda bagresse ariko yaje kugira ntuza navuga umutima wa perezida umuperezida ufite ushyira mu gaciro aravuga ati bon tugiye kunegosiya turebe ukuntu abanyarwanda bari hanze batahuka ariko nyuma y'amasezerano ibyo bakoze ni ibyo bagiye gukora n'uyu munsi baramwishe bakomeza bica n'abantu batagira ingano ngo rero kugira ngo habeho imishyikirano yo gusohoka muri iriya ntambara ni Kagame ushobora kuvuga ati ni muveyo muveyo n'abatumye rero ni mwaratsinzwe cyangwa se nange naratsinzwe ntabwo ari ngombwa kujya gusahura none reka turebe uburyo twakwinjira muri negotiation noneho tugire igihugu pacifiye n'abariya we pacifiye ewe ntabyo ashaka kuko amaze kutivugira mu minsi ishize ahangaha itari myinshi dayo yuko ari pre yo guhangana na Congo akarasa akarwana akica inzira akarengana none no kugira ngo intambara ihagarare ni abanyekongo bagomba kwirwanaho kuko nibo baterwa kugira ngo bamukumire niba ngombwa bagombye kumufata ari muzima atarapfa bakabyana aho Taylor ari kugira ngo be baganira kuko ubundi ndumva mu by'ukuri birakabije akarere yakazambaguje ku buryo budasubirwaho bora n'ubu mu by'amatora nabyo igihe cyashize ariko ni ibintu fabrike by'amatora ntabwo ibyo twabyumvise by'amatora ni fabrike kwa bara ibintu by'amatora byo mwamaze kuvuga yuko ari ikinamico twabyumvise murakoze cyane Emmanuel niwe ugiye kudusubiza kino kiganiro turashimira rwose hari abantu mbonye batanze ibitekerezo barimo ba Rwabugiri ubanza tuzabisoma mu kiganiro cy'ubutaha kubera ko iminota yadushiranye Emmanuel ijambo ni ryawe ndagira ngo nshimire cyane rwose abatumirwa bavuye uyu munsi kuko usibye abavuga ngo banavuga rumwe nta kuntu abantu batavuga rumwe imbere y'icyago kimwe ntabwo dufite amahitamo yo kuvuga ngo turajya mu magambo yo gucyocyorana hari icyago kimwe cyugarije abanyarwanda abantu bavuga kukivugaho rumwe bakareba uko bakirwanya kuko uwagishyize ku murongo ntabwo we yemera ko hari ikindi cyakorwa niba ushaka intambara rero nubwo Jean Claude akomeza kuvuga ko itutwara abantu ntawe utabivuga ntawe utabyumva nicyo cyago kibi cyane
cyaje ku munyarwanda cyangwa ku muturage wari wese intambara ni ikintu udateganya ko kizatangira uteganya ko kizagitangira ariko ntuteganya uko kizarangira ariko rero ntabwo wajya ubwoba bwo kuyijyamo kubera ko ibyo utabiteganya kandi umuntu ari kwempoza aba rero ndeba iyi minsi itatu aba bavuze ko batanze ibitumatumu nacyo ni ikindi kivumbikisho cyerekana ko ari uko abantu bumva ibintu hafi kimwe bikaba bitera imbaraga abazajya muri iyo ntambara ariko iri tumatumu mbabare kuguca mu ijambo iri tumatumu nta gihe batayitanze ya ariko yenda y'iminsi itatu sinzi niba nibeshya ahubwo nibeshya ntabwo ari ubwa mbere n'ubwa kabiri yatanzwe na Sadek yatanzwe na Sadek kandi ikurikiza abantu bayo bamaze kugwa muri iyi ntambara kandi bakaba bayitanze ku buryo bwegereye iminsi itatu kandi tukaba tuzi neza ko bamaze igihe bitegura kuko wa mugani ntibari kuza ngo bikubite muri aya mashyamba ya Congo iwabo ntabwo afite reliyefu imeze nk'iya Congo babanje kubitegura barabyiga abasirikare babo babaha inshingano ni ukuva ko bumvise bamaze gukamirika bagomba kujya mu gikorwa ni ibintu ugomba guha agaciro kabyo bikaba bifite ntekereza ko niba hari abandi banyarwanda bavuga bati twagira inama perezida wacu bamugira inama yenda akava agakura akavanaho buriya bwishongozi akemera ko iyi ntambara uko umuntu ayireba uyigereranyije n'ibyabo muri 2017 ntabwo azayisohokamo amahoro babashe kwirukanka na M23 bayerekera ijya hirya hino ariko ubungubu bavuze na mbere y'uko binjira muri iyi ntambara iyi finali bavuze ko badashaka ikintu kizongera kubagarura ku Rwanda donc objectif yabo iyo M23 ahasigaye n'abanyarwanda bategereze ntibirare nabo mu mashyi muri ayo matora turabizi ntabwo babikora babishaka nabo bizigame kubera ko iminsi igiye kuza ni iminsi ikomeye kandi ariko izasinya kubohoka kw'abanyarwanda murakoze urakoze cyane Manwe urakoze none rero mumbabarire kubera ko mbonye buriya hari igihe ubona reaction cyangwa icyo umuntu avuze ukavuga uti ntago byaba ari byo kuko kireba umwe mu batumirwa umuntu atakivuzeho ngo agire nawe uko niba ari ukwisobanura cyangwa agire icyo akivugaho kuko nicyo baba banemereye gufatira umwanya wabo hari garçon de Dieu aravuze ati mumbarize madamu Mutega uvuga ko chef d'état major wa FLN ari general Hamad azabatabara gute kandi nibyo amuvugaho sinzi wowe icyo bisubiza aravuga ngo akorera ngo criminel Kagame njubwanje aravuga ngo njubwanje kumubona inshuro nibura ebyiri yaje hano i Kigali nibyo byanditse hano ku rubuga nibyo ndi gusoma none ngewe numva ubwo uhibereye hatagira n'ubibona akavuga ati nibyo cyangwa si byo kandi wowe wenda nawe hari icyo wabivugaho nk'umutumirwa mu batumirwa b'uyu munsi yitwa garçon de Dieu dusanzwe tumubona aza kuri izi mbuga rwose nguko uko abivuze ntabwo mbihimba dore byanditse hariya ntabwo uhamada umunsi yitwa jenerali habimana hamada nk'umunsi na gato yitwa jenerali habimana hamada ni umuntu udashobora no kunegosiya na gato na kigali twaranditse kote politiki we ntarwe yavuga ati muratigishye niba tuvuga ati muratigishye turanimumuza kubona ko umwana atayigiye koko kubona yuko yari afite ishingiro yari afite ireza umuntu rero ushobora gutinya kugira ngo barakora ibyo cyo ni ikinyoma cyambaye ubusa yituna jenerali habimana hamada ntumuzi utinye umuntu waje mu burayi kabiri abandi bakamwira ati wagumye aha ngaha kuko hari akanga ati sinati impunzi ni njyewe ugomba ndabarengereza sinabaho nzi ko nataye abantu nari mfite inshingano zo kurinda ubu ni we yituna jenerali ndumva usubije muri make uzashaka no kugira ibindi bibazo wenda babaza tuzongera tubasabe ko ku kanya mwakaduha mwakoze cyane batumirwa mwakoze namwe ababanye natwe muri iki kiganiro reka dusore
bakuzi murabyumve ntimwumvirane muraweye imahanga nibahatura ahubwo barahahahira bakicara ku ijambo riributsa gakondo veneri defereni ntitwasigaye urayehe twambitse inarumikwa twitabira itabaro turwanira gutabara tutabara abanyarwanda narishyamba imbere andi musare tuvuga ibigwi narumikwa turi twese turarwambarira maze twivuga n'umwanzi kambibutsa imigambi zavanye ibugandi yehora yehe yari yo kumara abantu no gutsemba abanyarwanda impakambi impunzi zatikije rubandi yehora yehe mu mashyamba ya kongo zihabagira abantu bacika imiborogo amahanga mu karere hamwe nabo nibanga kudutabara intwarane muri twebwe turegerana maze fere niravuka fere niwe itukuri inyuma nyarukuru tabare narisha bibere andi umusare tuvuga ibigwi narumikwa turi twese turarwambara twivuga n'umwanzi efere niwe itukuri inyuma nyarukuru tabare gusa mihigo mutarutinya ruti rw'umuheto sinigeze nkundirizo mvuna muheto kumara rubanda efere niwe efere niwe itukuri inyuma nyarukuru tabare utigwi kubitura ni ku mwambi rudasumbwa ingo bigarika izitekeye ubumara bwo kumara rubanda nzigarika ku karubanda niwe itukuri inyuma nyarukuru tabare mvura y'amahindu twararurwanye uzuba rizira amazi turarurwana ubu turugeze mu marembo efere niwe itukuri inyuma nyarukuru tabare ari mu ntwara nefere niwe jingi cumu wivuge utsiba umuheto utsimbure turi kumwe nawe tsimbura twaje efere nidukunda tsimbura tsimbura turutahe wunga baruvuga twibanira amahoro tsimbura efere nidukunda tsimbura utsimbura ibyo bigwari byatunyaze gakondo bikayigabiza abakoloni tsimbura efere nidukunda tsimbura tsimbura abagishaka kugarura ubuja n'ubuhake banyaga rubanda tsimbura efere nidukunda tsimbura utsimbura uduha ijambo maze uture mu bantu rusubize ubumuntu tsimbura efere nidukunda tsimbura